Yes, ngibyo rero tushimira mutaramu tonto yarahabaye ndetse n'ikiganiro cyose muri rusange cya mu gitondo hano kuri Fine FM. Fine FM turi no kuri YouTube channel twitwa Fine TV Rwanda. Niho mudukurikirana live. Muri iki kiganiro tujye kwinjiramo cy'urukiko rw'ubujurire rw'imikino n'ikiganiro cya sport rero kidaca ku ruhande kibabwira ibintu uko bihagaze bakabwira ibyo utakumva handi ubucukumbuzi nabwo utakura ahandi. Twahageze rero muri kumva je Regis Muramira live hano muri studio ndi kumwe n'abacamanza bose bari tayari dukuze Jean de Dieu Emeni Bizi Sam Karenzi bari tayari tuyimanza ziraza gucibwa turaje muri Kiyovu ahavuga ku bamwe mu bashobora gukora itsinda barekereje kuri urubanza rwa nyamukandagira abakozi bayo rwa bavuga ngo rugenze nabi baba bari tayari kabisa gufunga umwuka bakabagira naho bita Lozane bavuga batari bikombe bibiri tutigeze duhabwa turaje muri Rayon Sports turi kiwa kuvugwa hari umupira wa championnat y'abagore hari urubanza rudasanzwe twe tuza gucira hano live rw'umukinyi wa inyi winyemera iramwambura yigira muri Rayon y'abagore ubwo birangira rero nyemera imwishye noneho yaragiye birangiye kandi nyemera ivuga ko ishaka umukinyi wayo birangira urubanza ruzasomwe ejo birangiye kandi championnat y'u Rwanda cyicyo cy'ambere mu bagore irimo Rayon Sports nk'ikipe nshya izakina ku munsi wayo wa kabiri w'iyi championnat bazabanze mutunda bareyo ubundi ku wa kabiri w'iyo championnat bacakirane na AS Do Kigali bisa nk'ari umukeba bazaba bahataniye igikombe muri uyu mwaka bihazashya hazashya na championnat cyicyo cy'ambere mu birarane turaza kubigarukaho ariko turagaruka cyane cyane umwanya munini turabomara ku ikipe ya Rayon Sports urugendo rwayo aho byari byitezwe ko indege yahera mu kirere ariko biza kurangira nayo itazimye wa mugani nkuko ari nyito ikunze gukoreshwa ku bafana ba trolling cyangwa se baninura banegura ikipe ya APR Football Club na rero byayibayeho turaza kuba tubigana muri iki kiganiro nibindi byinshi turaza kuvuga kuri kumarushanwa ya BR Championnat y'u Rwanda yasojwe ku munsi wejo aho ku mwanya kuri finale witwa Kayumba Désiré ukinira ikipe ya Maracana y'igikondo yo kuri Maracana bar hari igikondo ikaba rero yaratsindiwe ku mukino wa nyuma na Gisamanzuki uyu nguye akaba bamuyo bita RGP Refreshed Generation Pool Table hari hahiye hari ku munsi weje ama highlights turaza kuba tu yareba tuna shimira baruganije iryo rushanwa turaza kwikoza gato yegegege turagana mu kanya n'uwitwa Manzi Jimmy André ari aux États-Unis d'Amérique numwe wakinyi banyuze mu mupira maguru mu Rwanda ariko bafite uko bariho gufatika kumeze fresh ariko ntabwo yagiye kure ya sport araza kudusangiza iyo experience nkuko akunze kubyitara muri aux États-Unis munuva ruko turi na morale ntumoze kujya kure gusa nyaboneka murahomba ndetse mukaba munahombana niko navuga abantu batadukurikirana live twamaze kwinjira mu mizi yimanza zimwe na zimwe ducira mu muhezo kubera imenyetso byo risi musiga niyo mpamvu guhera saa 5 akenshi tujya mu muhezo hakaba rero tuba turi kumwe n'inkora mutima zacu wowe uraburi iki ko nawe dukunda tubizi wagiye kuri Fine TV Rwanda kuri YouTube channel Fine TV Rwanda ugakura subscribe waranayikoze yenda ariko impande ya subscribe hari hano handitse ngo join wakanzaho hantu ukishyura ibyo 5000 cyangwa ibyo 10,000 ku kwezi abo ariko nabari hanze y'igihugu niho bakora kuri YouTube ariko n'ubundi biri kuri YouTube bita bya kuri Eastflix kuri mu Rwanda bandika muri Google yabo bakandikamo eastflix.tv bita biza ubundi cyangwa se ukagira wa eshata akadomo Eastflix akadomo TV ubundi tubona urukiko n'igoro rubanza live rumurura rutwika bisanzwe n'igoro rubanza ariko okay hanyuma ubwo agakandaho bahita mwerekaho yuzuza kurikiraho akishyura 5,000 ukwezi kose akamara ari muri sare uyitwa Ange Turatimana Magnifique uwo ni umutaramu n'umutekinisiye wa hano kuri Fine FM akaba ibintu bya mashini ibintu bya computer ibintu bya sound ibintu bya mashusho yarabyigiyeho bita Gujarati Badudara ni mu gihugu cy'Ubuhinde yes ngibyo rero arabyumva ubu mukamubona ko ndaho ngaho ndetse na Fodbet tubanga gutsindira amamiliyoni none aho umuntu ko ndatsindira amamiliyoni arimo gucelebratinga Fodbet uyu munsi hari amafaranga menshi cyane muri Champions League hari dollar argent en liquide cash zibarika urayararana hari match nabonye zisobanutse zisomeka cyane Inter Benfica Napoli Real Madrid Arsenal iza kubiri kwa Lens Bayern Munich iri Copenhagen muri Denmark
hakazana Man United di Old Trafford yakira Galatasaray. Hari n'izindi matches nka za Sevilla na zandi ariko ndababwiye izo nge mbona zisomeka. Uwo rero murabona turi muri Fotbet, aya n'amatike yagiye atsinda mu minsi ishize, izindi zaryari ra Fiorentina, Cagliari, Fulham na Chelsea, hari ku munsi weje ubwo ngubwo arishaje na ikipe ha. Iyi ni odi yari ya 482, iyi kabari odi ntanga mu gikari ndi kumwe n'uwitwa Dosire, muramuzi ni umureyo w'ukuri, ariko uzi kitwa betting arayimetriza pepe. Buri munsi barakantu kariye. Iyi ni ticket yatapfunye ku munsi wejo murazibona rero zari zikubiye 480 ingahe. Iyi ticket ni ya Laveille ejo ndi hari hashize muri kubona ko yari umunani. Izi ni tike iyiri kumwe Sheffield na Sunderland, Barcelona na Sevilla, Hoffenheim na Dortmund hari muri shampiyona muri weekend. Aya n'amatike bayari dukoze abayayarebye akanga kuyagura. Izi ni buri munsi tuzatubaha odds zariye ticket. Congratulations registre na dossier ikubiye 866 Strabek na Thompson yitwa za Bravo na Zande bane mufuna Arsenal. Izi odds bazakoze icyo bituma uti kumwe na Fotbet dutsindira amamiliyoni nonaha. Ariko nawe ushaka kubudukura icyo uvuga ati nanjye ko nshaka kurya kuri ayo mafaranga koko kudushyiramo tips ebyiri cyangwa eshatu buri munsi hakaryamo nibura imwe at least imwe yiriye rero biba ari uburyohe. Nakubwira ikiro nawe fungura wayishata akadomo Fotbet akadomo ranawa. Jya kuri Fotbet hakwegereye witwaze code dutanga muri groupe dosira bari tayari n'ubu niwe admin akaba ashobora kugushyiramo nimero nari nyibonye hariya ongera ugareho turebe imwe muri zira nimero ni ya dosira ndi ni yanjye 0782142397. Uyandika umubwire ati dosiye ko nabonye amatike yanyu arya mu bettinga murya muha abantu barya nanjye mwayadinze muri groupe 082142497 akagufata ne zanza ishyira ikindi gihe. Turi kumwe na Carlsberg nzogambire ku isi yengetse hano mu Rwanda yarahageze ibirori byose ntitangwamo ubu bari bihari hotel bihicaye muri boutique na Zarikasto hose irahari pe. Iyi ni Carlsberg n'umungo zanyu tukaba kumwe na Sanagis iyi ngi niyo mu gakombe 300 francs magana 3 yonyine umwana kanyurwa akajya ku ishuri akabameze neza atekanye ba mwarimu yavuga ikintu akacyumva byihuse. Turi kumwe rero iyo jimu yigurire abana banyu tukakumwe n'akabari kaje kabica bicika kubera ko kazanye igikoni ntashyikirwa hano muri Kigali ntabwo ari byo gukina kuhakina oya. Umuntu wese wahageze hatangira ubuhamya n'igikondo kuri Merezi ya kabiri kura ku gahanda kinjira kajya ku badivantiste ariko ubukiri ku muhanda munini kuri kaburimbo ukigaka tukikinje mitubona icyapa cyanditseho Marakana ba yaje rero gukosora abanyakigali hari benshi yamenye ko bitirira igikoni ibyo bintu byababaje Marakana rero niyo mpamvu ihabaye. Irahabaye rero irahabaye ifite nk'ibintu mutasanga handi harimo burobe mukandaza ko mbubereka harimo za pate domir harimo za pate de sorugo za pate jaune ubugari bwa rucakarara hari amasambaza ameze neza cyane hari barugari bw'ubundo bwita gukira uburobe hakaba inkoko y'umuceri ni imwe muri specialite zabo. Ifi y'umuceri irahaba igiti kirahari zingaro hari inyamacuma y'umuceri hari ibintu byose by'umuceri wasomati hari umutanzania biterwa n'amahitamo no wihitiramo ariko bafite igikoni pe bafite igikoni bafite ifi bafite inkwavu urukwavu rarurya ukumva koko ko ari nyamutasanga handi reba nk'iyo sosi bakoresha aho ubugari iyi nkoko ibimeze neza ubugari bujya kugeraho bwo isosi iribwiriza ikazamuka bitewe n'uburyo ibikoze ikabusanga aho buherereye. Mwakoze komande ko tuzi ku mwanya w'abantu bubaze ku mwanya wanyu bubaze kumwe murimo gushakisha ubuzima mwahamagaye no nimero bakajya babageraho mwiherere haba mu rugo cyangwa mu kazi cyangwa handi mwasohokeye 0782 ndavuga nimero ya Marakana 0782 6 7 8 7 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
meze neza kwa mudamu ntabwo mupize wihaye kugonga akora abantu ariko rezere katamukomerekeje barenda kumara aya ntabwo yamukomerekeje uvango yaro nirutseho atari no wanje gena nyuza ahantu igikondo ndimo ndimanukira ngana nko kuri kwa mironko hari hari ishuri ryitwa ku Kinunga eh hari umwana wari murambuka umwagana bwambuka kenshi nabwo byitaho cyane ariko mbere yuko kambuka hari ahantu haba hari zebra crossing gatoya akaba kagaragaza ko umuntu agomba gukora attention utwaye kubera abambuka akana ko ntago kambuke muri zebra kambuke imbere yazo ariko utwaye we yagombaga yari yambutse zebra yari umudamu
mudamu aba agakoja kana kaguye muri rigo ntacyo kabaye mu byukuri ko kakomeje nyine kigize na gyu ariko ikintu cyamubazaga nuko mudamu yashaka kwiruka nibwo mperuka gukora 20 km uzana namukuye harya hefa house Mr. Wanya ahoza akora kuri kaganda eh imodoka ziva mu nk'igikondo nka CGM niziza zishaka gukata nizo zamuhagaritse kubwo amahirwe impasanga na police ndabwira no muntu akoze amabara yasubiye yose nzi ko byaje kurangira ko police yamusubijeyo ntabwo nzi byakurikira ariko urumva n'icyo ubundi kibazo accident umuntu yanayikora ariko uzumuntu ushaka guhita agenda uri ikintu cyane no mujinya urahita ugenda ujya ariko najye nikoze mu bicu nkoze ntwarugiye nukuri nagarukubeye yo bigeze kubana abantu benshi barasara eh cyane ubwo wari yaragiye warugiye kwere ari ukuntu numu mama sa nkuwikanze aho kugira ngo afate akandagire feri akahita akandagira umugiro akahita gukoraho yego ariko akaza ugasana yifashe mu maso ati ndamwisha ikibazo nyine so kubikora iyo bikoze igikurikira ugomba kubanza ugaparika ugatuza ugashyira ku byagenze gute hanyuma ukabona gukurikira hari n'abandi bantu babiri iki niba ari ubu tindi niko nje mbyita subukira ukabona umuntu muri rompwe undemukojeho gato undayisavamo igise ariko kuravuze se ariko bibaho hari gira aba yaramukoboye ariko ari akantu gato nanjye yatugeranya njye mbere hari ibintu bigaragara ko umuntu abinyira buhe bigaragara ko ashobora kwera abantu bimugoye rwose ndaramu turi live rero ariko turi kumwe n'umu uduna dukurikira kenshi n'umu sportif yitwa Jimmy Andre yakinye mu ikipe ya Etincelle bindira bitubwira ni Marine sorry yabaye captain wa Marine ariko umusiporo ntiyagiye kure bidukundi namubona kuri telefone unshakire twumve niba tumubona fibona araho bita Colorado aux États-Unis telefone ni sona ndabyumva se abantu kandi aho ngaho kugira ngo ndabyumva turabyumva ubu twagombye kuba turi kubyumva reba aho ngaho kuri sona ring agira sona connection ni yonge ni cyozo cyako ni cyariko kayanje kumubuze niwe nashaka ngo duhereho bize kudufasha adusangize ho gato cyane kugendera niwe mu bituri kumubona ushobora kuba mubonye ko ari sanje eh uratwumva neza Jimmy ko ari sanzwe ndabumva uwe guhamagara muri Canada na za Amerika niho abantu babihendutse barimo kunsereza abagenzi bagiye dukuze na nibizi emena magnifique muri technique ubwo na Sam Karenzi ndabona hageze bibaza uburyo ngo ndi guhamagaza ko ari sanzwe aux États-Unis muri Amerika you big boss ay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 
amasaha turabizi ko tugonganye cyane nayo wagombye ko wenda uruhutse sinzi amasaha ubu ni muri sangahe mwe ko turi saa 4:18 ubu ndeho dufite saa 7 z'ijoro saa 7 n'iminota 15 gutyo zanjye z'ijoro turagufatishije rero Jimmy rero turagusuhuje ubushize nigeze gushaka kuguhamagara biranga hari amakuru nagiye nkubonaho bakabatera umunyarwanda umeze gutya uba mu bintu by'imikino ufite makipe atoza muri Amerika ujye ujya i Burayi ufite amafoto n'abagwadiyora ujye ugira ibigira gutya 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 ariko nkumva bisa nkaho ndi kubyumva nk'inzozi nkumva ni nka montage rimwe bakoze uyu munsi rero nagira ngo twari tukugeneye aka kanya kugira ngo udusangize amateka yawe unadusangize ibyo uri gukora amafoto ndi ndayafite hano ari kugenda magnifica yanshyiriramo abari kuri YouTube bari kubibona ni Fine TV Rwanda udusangize ubuzima bayeho ni inama ugira umupira wo mu Rwanda kuko urawuzi ubaye imigihe kinini amakuru mfite nuko wabayeho kapitene wa Marine ubwo ratuhera ku mazina na kariyeri n'igihe nuko waje kugera muri Amerika nuko waje kuba ku buzima naho ugeze muri context ya sport so ndabivuga amagambo makeya kugira ngo namwe mubashe gukomeza akazi ubundi nakinnye nabanjirije mu Rwanda nakinnye mu kipe ya Rwanda FC Rwanda Football Club ya kera yo muri none subwo waba ufite iyo myaka Rwanda nyizikira muri za 1998 ya ndi mukuru nakinnye muri Rwanda FC nakinnye mu Rusi Manzi Jimmy Andre magnifique amazina niyo ni foto sinzi ayo mafoto abo twakinanye barayanyoherereje ejo bundi ndayafite rwose byarantangaje bo nakinnye muri iyo kipe ya Rwanda FC nyivamo
perezida ari Katarebe. Ni Katarebe rwose ni ari perezida wa Rwanda. Ubwo kinanye nabitwa ba Amoyari Damas na bande na ba barundi bari bazu umupira mwinshi cyane basegura Patrick. Na kinanye nabo rwose ntari ndimo. Eh. Ba kabga witwaga Kabwa Terence. Bari bazu umupira mwinshi. Uba yes. Yes, Terence ubajije ubitwa Rutsindura Antoine Arange. Ni mabombe kabisa. Eh. Yes, yaranoshe. Bo. Yanoshe muhariya. Muri Rwanda naje kuva muri bayingana yes navuye muri bayingana filime ari president wa marine niwe bayingana umusirikare se yes bayingana filime nyine turamuze miss service chairman w'ikipe ya APR football club yabaye president wa marine yes niwe kujyanye irubavu niwe wanjye irubavu gose angizayo ngira namahirwe ariko hari abakinnyi bazi gukina cyane bamwe bavigoma abandi bakura za kindu kwari tuvanze n'abandi bava za Rubumbashi twarambwe ugomba gukora test ya mu mupira niko bimera ndayikora birankundira bangira na kapiteni mbamo ndi kapiteni ndumva kuva muri mu 2002 navuye mu Rwanda mu 2003 Yeah, ariko mbere yuko kujya muri Rwanda se umupira warawukiniye hehe wagombye kufitana wakiniye mbere yuko kugira kuko kujya muri Rwanda Rwanda ari ikipe irimo abantu nange vuga ngo babasazi baguruka nime burya rukuntu bufite kalite arukuntu bufite kalite ukagera ahantu none uya kalite agahuza na babandi ngeso ubwa mbere njyewe nabaye muri junior ya etense ariko mba muri Congo mba muri Congo nakinanaga na Sibo aruriya mugabo wa nde Christe witwa Vigure sinzi nibwo Vigure turamuzi mino misi yavuga kana rwaye ahubwo abantu bamunyuze imbere mujye mumutekerezaho musunika kadorari nkabo numvise ko anagafasha wewe tugatuntu twara navuganaga mu bihe byashize icyo gihe nanyuze mu maboko ye rwose ndi umwana na Sibo na Leandre abo nibo nibuka twakinanaga ubwo mbise mbyumva dusimbukiye rero nugeze kuri Marine ubaye kapitene wayo unavamo 2003 ujye muri Amerika muri Amerika ubwo hageze ute uvuye muri Marine abakinnyi bake cyane icyo gihe byari bigoye ntago nje nahise nza muri Amerika bo ya nje navuye muri marine nimara kuva muri marine sanwe ugaruka iwacu Kigali ugarutse iwacu Kigali hari Raoul Rushungu akimbona yari yarekrise umuzungu munyeza mutwakinanaga twakundana kugendana wagiye no muri kane witwa Barteze nibwo Raoul Rushungu yambwiriye atushobora kuza gutangira imyitozo kuri Rayon Sports ndabyibuka nasanze na Batista tugirana icyo gihe gito nahamaze twagiranye ibihe byiza n'umutozo wa Batista ibyo ngomba ambwira ibyo mbura ariko burya iyo umuntu akiri yange hari ibyo umutozo akubwira ubu utarasobanukirwa nyuma amaze kumenya ibyo by'umupira nibwo namenye ibyo Batista yambwiraga ariko ako kanya nahise ngira amahirwe yo kujya mu birwa nakinnye buriya mu birwa uwitwa Mbusa Kombi niwe wabibabwira nakinnye mu ikipe ya kinyemu birwa bya Maurice se Pierre Mikeno oya Ile de la Reunion mu birwa bya Reunion kahore nakinnye mu ikipe biri Mbusa Kombi yakinnye marabizi yabibabwira banyita nka murumuna we si gutyo ngira amahirwe mvaho ya nagize amahirwe mvaho ngaho kuko twakinaga ibintu bita Coupe de la France Coupe de la France iyo wakinaga neza babona ukina neza hari ukuntu ikipe zo mu bindi byiciro byara mu Bufaransa bakurebaga bakakubwira ushobora gusigarana nawe nawe nagiriye amahirwe njye mu Bufaransa njye mu Bufaransa njye mu Bufaransa ntabwo byari binyoroheye mvuye ahantu hashyushye ekipe banjyanyemo nkora test banjyana mu ikipe ya kabiri aho nari naranditwa Rene Irene mu Bufaransa yego yes nasanze hari abantu bari bahatuye nari ntuye mbanzi no mu mupira mu Deyize n'undi witwa Bui baramfasha yego baramfasha bangira inama
icyo gihe byari byanzwe kwa Gila Kombe aravuga uyu mwana afite imana Gila Kombe nzi nk'umutoza wari ukaze cyane yes namaranye nawe icyumweru banyereza mu kipe yitwa Vitre Vitre Sirsene yo muri CD ya Paris yego ngeze muri Vitre Sirsene birafata bifashe yari no mu kiciro cya gatatu cy'ubufaransa nibwo naje kwireturuva niretruje neza hari igihe byageze Sarkozy avuga ko abantu b'abanyamahanga bagomba gusubira iwabo ni we cyangwa ni Le Pen oya ni Sarkozy ndumva ari Sarkozy ndumva ari Sarkozy agitangira agifata icyo gihe guhindura n'ibyangombwa by'abanyamahanga bazamurira iciro n'iki amakipe ari hafi ukabona abuze amafaranga yo kwishyura afite nk'abanyamahanga icumi gutyo mpitamo kwigira mu Bubiligi yego nahisemo kujya mu Bubiligi mu Bubiligi nakiriye mu byiciro bya gatatu ahantu hitwa aho ngaho za Saint Gilloire narahakinnye uzabibona no muri Google narahakinnye ugikubise Jimmy Manzi wabona parcours yanjye ndumva hari abajya bambwira ngo bajya bayikurikirana ubwo rero aho ni kariyeri mu Bubiligi yes aho ndi muri kariyeri y'umupira nyina mu byiciro bya kane bya gatatu sinzi ukuntu naje kugira amahirwe umuntu umwe arambona ni nako naje gutahura Amerika arambwira ati ikarita ufite muri Amerika ni ikipe mbamo ariyo kipe yitwa Rush yego ati ni ikipe mbamo nubwo ndi umunyamerika nashakaga umukinnyi wihuta kandi ndabona wihuta kandi ufite experience kuyihe pozisiyo yari kuwakinaga wakinaga kuhe ndavuga pozisiyo ni muri atake ni muri defense icyo gihe njye nagiyeyo nyina muri atake ndi umuwinga ariko umutoza ambona ko nshobora gukina hagati rwose biranafata birakunda kuko nigeze guhura n'umutoza nyigisha gukina hagati nza kubivamo nyiri umwana urabona iyo umuntu akiri umwana nikibera muri izo za Rwanda yose ngeze muri marine banshira muri midfield bura muri marine nakinaga hagati sinigeze nyine imbere ati imbere hari abakinnyi babizi bakomeye ikiro twaguhamagariye muri kiyogu inde yitwa Diouf Diouf tambwe se hari arimo n'umukinnyi n'abashaka Jean twarakinamo twakinnye n'abashaka Jean na murumuna wari Andre witwa ba Boutwe twari ikipe n'abandi bitwa ba Barthes twari dufite ikipe ikomeye noneho nyuma ya kariyeri rero aniho ngena nakumenyeye cyane naje kumva ko hari umuntu ujya ufasha Marine ukazana ikipoma tukabona rifotozanyije na bayobozi bayo afande Karasira icyo gihe yarahari bakavuga ngo n'umuntu yakinnye abaye kapiteni wa Marine aba muri Amerika afite ubushobozi byavugaga kwinshi cyane noneho nyuma yo gukina kariyeri ubwo wagiye muri Rush waruvuze niho ntekereza ko hisi ukomereza none hanze y'ikibuga niho twari tukwifashe cyane kuko tuba tugira ngo abantu bakinye umupira bumve ko hari transition ishoboka kujya mu bundi buzima bw'umupira ariko butari mu kibuga yes aho ngaho ndabyumva aho nakinaga muri Rush ndageze igihe rwose numva umubiri uranze urasaza umubiri wanze nkora n'inama n'umutoza umutoza twarumvikanaga mpamagara na famiye na madamu ndamubwira njye ndumva umubiri wanze ariko icyo gihe nari nsigaye nsa nk'umuntu ukina usimbura ariko mu gusimbura ngakina nsa nk'umuntu wa antrene urabona iyo umuntu ageze kuri kariyeri bwa nyuma nabaga mu kibuga meze nk'umuntu uri gutoza nibwo umutoza na komite na perezida bambwiye ati nta kibazo atari ko twebwe ari impano tukubonamo nisi yiki kuko njye nize mbere ibyo kwiga iby'umupira nize siyanse politiki kandi nkaba narize n'ibindi bintu nize n'ibintu mfite impamyabushobozi iyo mu y'amazi na gazi nabyize byo mu Bubiligi ndayitika so nari maze nanone muri Amerika gukora izindi traininge zinyemera ko bampindurira iyo lisansi yanjye numvaga ko nshobora kujya gukora akazi numvaga iby'umupira nabireka nkajya gukora akazi ariko bo bicarana nanjye na madamu wanjye wari umaze igihe muri Amerika uhazi barambwira ati wowe aho tukubona yego ufite ibintu byinshi ufite mu mupira ufite impano nyinshi
Ngende babwira nise ko gutoza ngishoboye nakora iki. Ya. Bo barambira nta muntu utoza adafite impapuro hano. Nibwo natangiye kwiga ibyo gutoza ntangira kuba coach jwe maze kuba coach jwe bo barambira bati nubwo wungiriza tubona ufite ibintu byinshi ukora muri ekipi uri muri ufite leadership ntabwo ubizi abantu bo bafite aho bakujyana umuntu w'inzobere akaguha interview we abareba icyuzi n'icyo ushoboye navuyemo ababwira nubwo atsinda imikino ubwo kandi nari maze gutangira gutoza ikipe yo mu cyiciro cya gatatu yitwa Game United maze kuyizamura iyo ekipe usanga irimo abana babayinyigire numvaga njye nshaka kubafasha ababimukira. None se muri make bwo mu minota dusigaje nk'itanu cyangwa sinarengaho wahita uturezimira rero ubwo winjiye mu butoza kugeza aka kanya kuhagaze inshingano ufite inshingano ufitiye ubushobozi wanakora n'izo udafite aka kanya ukavuga ati niki nagikora. Iby'ubutoza nabivuyemo babimenyemo complètement banjyana mu mashuri yerekeranye n'ibibudi ya nabaye directeur technique muri ekipe ya RH ifite ama academy agera kuri 230 mama n'inshingano zo kubahagararira muri Afurika ngeze igihe niza n'iby'ubwaja bya FIFA mfite license mbumwaja bo nabyo mbivaho ngeze igihe niga administration sport na management na development y'umupira yego so nabyo ndabikora nabyo mbijyamo bongera banjyana mu byo ari byo ureba muri iki gihe bishobora kuba ariho impano ikomeye Imana yamaye baragenda bangira umwaja wa FIFA mba niga analyse video no kuanaliza crise ziri mu maclub no kuba umwadvisor wa maclub n'abaprezida mbo niga na scout yes niga na scouting so kuri ubu icyo nkora mu mupira yego bo icyo nkora mu mupira mfite kampani yanjye yitwa Manzi Sport Management bo nkaba nanone ndi scouting international mbarizwa mu isosiyete yitwa CMWW watapa muri Google wayibona iyo ngiyo ni usanga ikorera n'abanyanigeria n'abaganeye nimo niho banyuza abakinnyi babo babajyana hirya no hino ari byinshi yes hari itikamo byinshi ni nayo ishinzwe aba basketeri n'ishinzwe vole n'ibiki na basketball na football byo hano muri Amerika nanjye rero nkaba mbarizwa mao niyo mpamvu rero sports management worldwide ndayibonye hano ufite agakarito byanditseho hari ifoto y'isi bitwereka yes iyo ni guhaki iyo kwinjira mu ikoranabuhanga ku buryo ureba isi yose ukamenya icyo ukora muri secret professionnel niko nabivuga so nimo rero baza nka ekipe nasiyonari baratoranya muri Amerika bakareba ukora ako kazi neza ukaza muri club na muri ekipe nasiyonari ugakora izindi club zikagukodesha ukajyayo nka Inter Miami nkorerayo Galaxy Los Angeles nkorerayo gutyo gutyo kuko njye nanze gusinya na kontra nkorere hamwe kuko akazi ababa muri Amerika bazi ukuntu hano akazi kamera iyo ubikorera niyo ubyikorera so amafoto se yawe nigeze kubona hano ndabona wafite uri ku mamashini ariko hari amafoto nigeze kubona yawe uri kumwe na Baguardiola mwari mwahuriye he so ibi nize bya analyse video na scouting igice cya nyuma igice cya mbere kiba uri muri Amerika igice cya nyuma iyo babonye ufite amanota ahambaye bagushakira umumento umuntu ugupare na akaba ariwe mumento so njye byaguye neza bisanga mfite amanota meza na note nziza ngwa mu maboko ya Guardiola na Newcastle aho niho kuko ari umumento wanjye niwungira inama akama ibindi izindi kuru zose zisohotse niwe wamforomye aha mbona ino foto se tubona muri kumwe n'abandi bagabo bane nawe wa gatanu n'amaseritifika n'ay'ibiki bo
so aho ngaho rero urabona ikipe ya Senegal na Guinea aho harimo umu Senegal harimo umu Guinea ari wo muri Mauritania yego n'undi umeze nk'umushinwa ya ibindi bihugu bisigaye bifite system yo kohereza abantu babo mu mashuri mu gihe bari kugira ngo bajye gufasha muri equipe nationale ya ni nka maburusa agenda ahabwa abantu bagira umumaro bashobora kugira umumaro yes izindi equipe nationale ziste scouting ziste scouting equipe nationale zikagira umukomiseri wa equipe nationale ukora rotation gore muri under 17 kugira hejuru hose akaba ari umuntu wabyigiye na scouting ikaba ihari ikomeye aba rero nibo bazajya iwabo bakajya guforuma ab'iwabo abo nibo twitanye aho yari impamyabushobozi yindi nagombaga gushaka genzi ko tuzakomeza kutugukenera iminsi wenda mu nama n'iki ariko siporo mu Rwanda urayikurikira tubutse ko turi kumwe na Jimmy Andre Manzi akaba ari umunyarwanda wabaye kapiteni wa Marine ubu ngubu ari muri Amerika akaba afite za diplome zigiye zitandukanye icyo ntaramenya kuki utazi ubundi byo ntukubya purikira hano iwacu cyangwa umushahara wabiri hanitse cyane aho ngeze ntago navuga ngo umushahara hari aho umuntu agera ukabona amafaranga akaba atakiri ikibazo ari naho wageze ikibazo cy'iwacu njye nkunda igihugu cyanjye ndumva buri mwaka aho ngaho cyangwa umwaka kabiri ndi umuntu ukunda igihugu cyanjye kandi nkaba mfite n'umugambi wo kugifasha nari nabanje no gushinga akademi kugira ngo ndebe uburyo najya njyana abana mbakuye aho ariko ntibyakunda kubera imikorere iri iwacu imikorere iri iwacu narayibonye mburana imikorere itari y'umupira na kimupira aho niho udusobanuye neza itavuga ngo ibe kiprofesi aho ntabwo tubyumvise neza wenda wadufasha kubyumva kurushaho imikorere y'iwacu uburyo ikoze ntabwo yubakitse kinyamupira ntabwo twahita tuvuga ngo ibe giprofesiyoneri ariko hari uburyo kinyamupira ibintu byibuze ibanze ribanza kubaho ikaba administration ikibazo kiri iwacu nta administration ihari muri siporo muri siporo so ujya gusanga ekipe ifite perezida gusa na coach ukareba uburyo barekita abakinnyi biracurika uburyo barekita abatoza biracurika ni ibintu batarafita ngo babikore babihagarike so kandi ikindi kiri iwacu sinzi hashobora kuba hari abandi nabo hanze b'abanyarwanda bize umupira sinzi ariko usanga iwacu batazi ikintu cyo kwita ku muntu wabo ubizi uri hanze kubifashisha ikintu giherutse kuba yes I'm so sorry ari ikintu giherutse kuba umudamu wanjye arandeba arambwira ati arama ngo nta muhanuzi hano uri iwabo ngenda umuntu wize kwanaliza n'analisiyo situwasiyo nawe ndayireba urabona umupira wa APR ijya gukina n'ikipe yo muri Egypt ejo bundi iya Pyramids iyi Pyramide so twebwe dufite ki yano twinjira ukagura imipira itanu ya ekipe imipira itatu match itatu z'iyo ekipe igiye gukina nkagura n'izapere naguze n'izapere none kugira ngo ndebe buri muntu nihe afite ari point four y'umwe na point faible y'umwe keza dufite ikoranabuhanga twigishijwe ukinjiramo rizabiguha byose madamu arambwira ati ariko uri mu biki waryamye ko uvuye mu ndege none ndambwira ni no ikipe y'iwacu iri bukine ndagira ngo ndebe ibi bintu yego ndeba match eshatu za Pyramide yakinnye ivuye mu Rwanda ndeba na match ya Super Cup ya APR ndeba na match ya Marine ya APR nkurikiza mbona niyo bakinnye mu Rwanda none ndebye njye ya Pyramide ndeba mayeri Pyramide yakoze Pyramide iza mu Rwanda hari umukinnyi utashizemo
ayo se nama yedi professionnel abantu basigye bakoresha kugira ngo mutabatahura bo ndebe uburyo ibintu birimo imashini iri kuma ikora na buhanga riri kuma mbona iri ya piramide iri hejuru y'ibitego bine hayi mama gara umudamu wanjye namugira ni yabonye piramide kuri analiza ubona ko ibitego bine ari byo biki muri match ratu biri hejuru yabyo ya mama gara umudamu wanjye mama gara n'abandi bantu wenda tuvugana mu Rwanda mvugana n'umuntu nk'umwe babiri babari gende ndababwira ni ibitego biri hejuru ya bine keretse apel ikoze gutya nibwo yabatsinda yari gukora nka gute dukoze ari kwibaza uko yari bugerageze uburyo apel ukuntu byagaragaraga byagaragaga ko apel kuba winga igomba gukoresha ibafite bafite speed irabafite kandi gakuramo umuntu ukina nka nimero 10 ubona ko atari umwanya we ikintu cyari gihari yego kandi muri midfield ya APR wabonaga bo bari bafite umukinnyi uwo mukinnyi yari yambaye mugerageze mu birebe niwe wakoze umukino wose yari yambaye nimero 23 warumubonye ni watu kuba abantu bakwicara kuko umupira hano zimamvu umupira hanze uba umupira nago njewe ngifana mu ishusho ry'umunyamakuru nawe nundi wa mu ishusho ry'umurejande nange sinkureba nk'umuntu wenda itarakinye umupira ngo kuri hayirevo umuntu areba icyo umuntu azi n'icyo yize abantu bakajya kuri table bakabwizanya ukuri ikibura nibagera imbere ya ministre hari ibi bibura abantu barahaguruke nanone kandi bakora muri federation batarangije ibibazo nta tabu ururimi rw'umupira nta tabu ibamo kubivuga uko biri turabyiga hano bakubwira cyo bimeze gutya n'abakinnyi mubashyira mu cyumba mukabapoza ibibazo twe dukoresha na interview umukinnyi mbere yo kumushyiramo none wanareba ugasanga ama ekipe yacu abajya mu maikipe yacu ntibashaka kumva ko ukuri ariko kugomba gukoreshwa ariko ibyo bitibihera kuri federasiyo hari amategeko abura tudafite kompetisiyo nyayo itarimo ruswa abasifuzi kimakazawe ibintu ibyo ngo by'amaruzi ibyo ni ibintu bitakiriho rwose ndumva amaruzi akora aba banyanijera ntabwo bajya birwa babarara hano biruka biga n'abanyasenegare gusa iwabo bafite ibindi byabo ariko ikintu gihari ibintu byacu bipfira kwanza muri federasiyo yacu ibintu byacu bigapfira mu maklabu yacu kuko nta depression ihari yubatse ihari nta nzego so nta muntu urigera nkontakita ariko ngira gutya nkabona ba Ethiopia barankontakise ngiye ku ngingeyo n'ubu mfite Gambia muri schedule yanjye mfite Gambia nzajya muri Gambia mu ryanye n'ubwo by'ubujyanama ni iki yes mu ryanye mu ibyo by'urwego hari abo ngomba kuzahugura bari muri Gambia bagomba kuzajya ku gikombe cya Afurika ibintu nk'ibyo yego kandi iyo connection n'abaturage b'abagambiye gusa batuye muri Colorado leta ntuyemo kuko ubu turi kuvugana ngiye ndi Los Angeles muri hotel ya bo abo baturage nibo babwiye bababwira iwabo hano hari umuntu ni umunyafurika watwumva kuko abanyafurika burya twumvikana vuba niko bimeze iyo mubonye uhita hari ukuntu muhita muhuza bita duhuza na kuntu wanyumvisha ukuntu nawuje n'aba Ethiopia nkabafasha kandi ku mukino w'u Rwanda mbutagomba bireba andirect yes abireba andirect ngaho utekereza kigihugura njye ndi umu professional iyo bishyuye ni gutyo bikorwa ni cash
ya kandi nzawo mu Rwanda ya ufite mu Rwanda kibazo gihari ababirimo nta rukundo bafitiye future ejo hazaza abana batuturi imbere ejo hazaza abana tuzabasigirwe murage bose tuzasigira abana bacu murage wa marozi wa rusko ntabwo bishoboka ibyo ni ikintu cy'ambere hano no kugira ngo bagutoranye b'umunyamakuru wa sport ubu umwana ari zubiki nicyo kintu cy'ambere babanza kukunyuzamo kubunyangamugayo kubunyangamugayo bakareba discipline yawe y'ibyumwa abo ugendana n'abahutaramira bakareba ni igiki se uyu muntu azamarira abana ba Amerika baranabikubaza bakamushyira ari imbere y'idarapo icyo uzamara abana ba Amerika ya babona ibyo bintu bakakubwira ati is fake get out ariko nanjye ari ibijya bimbara birambabaza dufite abantu twahera hasi kubana tukazamuka no mu maclub ibintu byose bigahinduka uburyo burahari kuko dufite abayobozi bakunda umupira dufite abayobozi abarundi baherutse kumbwira hano abarundi hano Miami ndi gukora no kuri interi Miami baraza baransuza banyumvisha disikuru perezida wacu yavuze barambwira ngo urabona mwe mufite perezida ukunda umupira ariko twebwe abarundi turi kurwana na Cameroon nabyo birimo ibintu bintera ikibazo ikintu bakora no kubanza kubaka muri federasiyo abantu bari hari aho bagatora komite bakicara ku meza bakabwizanya ukuri nko mu mavubi amavubi completement nta kintu kirimo nta n'igihari baza gukina gusa burya kugira ngo umuntu akine ushobora kumubona physically ukabona hahagaze rwose ari umuntu aba bahagaze ari umuntu twese twakinnye umupira namwe muri abasiporutife akaza no ku myitozo amavubi bamamagaye ariko abizi ko atari butange amaraso n'umutima umupira w'ubu ni ugutanga amaraso n'umutima ni ukwitanga nk'ubu turara mu mahoteli turara tugenda mu ndege ni kimwe n'ukuntu abakinnyi bitanga mu kibuga ni ibintu bagomba kuba kavuga bati mu mavubi gutya na gutya ibiburamo ntabwo nabivugira no kuri mikro ariko harimo ibibura ku buryo abantu bakwicara bakicara n'abayobozi ariko bafite ki iyo kuba bahita bahindura ibintu bakabikora icyo kintu cyumva yeme kandi kintu akomeye cyane bakana siba no kuvuga ngo abatoza ngo tuzamagara umutoza aje kukiraka ibyo ntawo biba nawe biba kubwira umuntu ngo azaza kukiraka nawe biba impamvu ntabatinza mu kiganiro impamvu nagenda mba amadetayi nkurikije ibyo nize n'ibyo mbamo hano ukuntu bikorwa nta mutoza wabwira ikiraka muri aka kazi ko gutoza ngo uzaze utoze under 17 tugiye guhura na senegal imaze umutoza waba afite kontra y'imyaka ibiri ibyo bintu ntibishoboka kandi turabafite abatoza bazi kureba impano barara ibikoresho moderne byose by'iterambere hano turabifite nabo babigura u Rwanda rufite ubushobozi abantu bakubaka ekipe barabara ikindi kandi ukajya ikindi kibabaza ni ukureba ninde uzana abatoza b'amavubi wamubwirwa ni nkanjye w'umwaje ntabwo mbyumva w'umwanalize ntabwo mbyumva w'umusikawuti ntabwo mbyumva bakareka ibintu by'imico mibi bya ruswa bya komisiyo hakeneye indi disikuru itandukanye niyo twajyaga tubwirwa hakeneye indi disikuru mu matwi yabo mu mutwe wabo ibahindura hakeneye izindi sura kuko umupira hano twicara buri nyuma y'amezi atandatu twe turicara urabona nko kundi mu kazi baturaguhamagara tukakubwira tumaze umwaka dukore hano turebe aho ugejeje niko mu mupira hano bakakubwira ati nta musaruro watanze usohoke genda neza wewe utumye ndikureba bagenzi wanjye harimo na Yeme hano nkabona urumeza rwaje cyane reka tugusabe gusa gutanga ubu wenda nka message ubutumwa
wagenera abantu bakuzi abamwabanye n'abanyamupira muri rusange kuko tuzakomeza tugukenere muri izi nama urumva we ko urebe no abantu bavugira aho ngaho batarya indimi biri muri bimwe byatumye mbasha kugira hano kuko najyaga kumeza n'abazungu nkababwiza ukuri murasi muziko hano muri Amerika bayironda ko ironda ruhu najyaga kumeza nkababwira no njyewe aba nibo mbona niba mubona batari bo mbona I go home bakandika ngataha ejo mu gitondo bagatuma FBI polisi yabo ngo mugende mu muzane bakambwira ngo ongera usubire n'ibyo wavuze nkabisubiramo uko biri mu mupira iyo ufite n'ingeso mbi ubucakura ibintu byose birapfa rwose bihita bipfa bihita bipfa so inama njye natanga no ku bantu bakinnye umupira iyo wakinnye umupira ntago bihagije nk'ubu nshobora kuguha urugero hari nk'umbona akavuga akambona uyu yakinnye umupira kuko iwacu umupira twari dusuzuguritse igihe twakinaga uyu yari umupeti Joel yarana umupira niba wanana nawukinnye bisaba kugira ngo wige n'indisi tujyamo nanjye nagiye kubyiga mbona ibindi ntarinze none niyo ngarutse iwacu nkareba abantu b'iwacu bagiye kuri Ferwafa kwiga ubutoza ngo ukwezi cyangwa icyumweru hano biga ubutoza umwaka mbona za skills batazifite niho usanga abantu bameka mistake mu kazi bongeye kuguha urugero rufatika muri abanyamakuru njyewe ntabwo sinize ubunyamakuru ariko umuntu mwiganye parava mbere ntarangize ntabwo azi ibyo mwemuzi ngo uhaye urugero rufatika uwo mwiganye akavamo atarangije ntabwo ameze nkamwe none se uribwira gute umuntu utarigeze aniga ntashake no kumva uwo muntu urumva ari aho yagera icyo natanga inama abarejande ni ukwiga abarejande bagira inama yo kwiga abishoboye kuba bakwiga babishobora bakiga iby'umupira yo kwihugura ntavuge ya disikuru ngo njye nakinaga muri Kiyovu njye natsinze ibitego muri aferi no ibyo ku umupira w'ubu njye mbona ari nka siyanse uravuga ko umupira wajemo siyanse ku buryo ibintu by'ubwesikoro bigomba kugabanukamo bigomba kuvamo ububeki ubwesikoro gucinya inkoro cyangwa ngo njyewe sinkunda uyu rejisi sinitwa rejisi sinkunda uyu n'uyu ibyo bigomba kuvamo mugatahiriza ku mugozi mureba idarapo ry'u Rwanda hano iyo bahamagaye abana under 17 ndeba uburyo babigisha ni isomo twize kubumvisha kubakundisha ririya darapo abana bajya ku idarapo bakarira bya bindi babakoresheje hariya ntabwo ushobora kubatsinda barabumvishije urukundo rw'igihugu cyabo niko bo bakora ariko twebwe umuntu arabwa gusanga inarakina none tugere ku buyobozi bwa Ferwafa inama ku buyobozi bwa Ferwafa aho hari kuba rejandere aho mpe kuba rejandere tugeze kuri Ferwafa mbe kwitwaza gusa ngo baranarakinye baranzi ibyo ntabwo bifite 30% bifite 30% c'est 30% je vous assure tugeze muri Ferwafa rero inama tugeze muri Ferwafa hari ikibazo kirimo nibaza ninde ushyira aba bantu mu myanya kuko n'abashyira abantu muri Ferwafa myanya babishoboye kuko n'abari muri iyo myanya babishoboye urabareba no ku jisho ukababona abo babishoboye umusaruro wabo ntiwaboneka mu gihe harimo abandi utazi aho bavuye aba ninde wabaye hari n'ibintu njya ndeba kuko twe dufite ki muri FIFA nkareba nka karendiriye kuko ni burya buri muntu wese akunda igihugu cye abazungu turicara bakambaza where are you from mwabwira ni Rwanda ngo visit Rwanda iyo babwiye ko umunyarwanda bahita bumva visit Rwanda bahita bumva visit Rwanda ikintu bahita biruka bakakubwira ngo Paul Kagame his excellence bakakubwira ngo uri smart kuko ukomoka hariya has gone on akakubaza ngo gute biragenda bite none uwo mupira wanjye bakaba bibaza impamvu futu yo itabaho
bo bahera kwanza banakubwira namazari ukuntu Rwanda ruri developpe securite ukuntu abaturage bafite umuco ngo abaturage biwacu nibambara ibirenge nkandi bakakubwira gorira amasuku nibiki none bakubaza umupira ukabura icyo uvuga aho niyo bigeze ku mupira uburi cyo uvuga urazana ya langage ya science politique ngabwira ni turi kubyubaka ariko indani muri nje ndababara ubizi neza ko nta bitari kubakwa mvuze ibitari byo byumvuze ibintu bitari ukuri ntago bimacira ubwo butumwa rero bahabo muri Ferwafa no kugira ngo bubake ibintu ubutumwa mbahabe gufata umwanya bo example umuntu bamuhayiti aricaye gusa yinjiye mu biro saa munani z'amanywa agiye kuri fone kuko nyine afite iyo titre uje ukamugwaho ukamubwira uti nyereka schedule yawe ugejeje he n'ibyo umaze gukora ntabyo yakwereka bifatika ndi umunyarwanda nzi imikorere ni nabyo byishe kuko iyo tujya guterwa amagana nta n'umuntu wabibwira ngo mu ekipe nasiyonali ifite timu manaja ifite umwanalize ifite koca ibyo byose byabereye mu maso yabo nuna n'ubu ngira amagana ntabwo ndabasha kuyakira ntabwo ndabyumva ntabwo ndabyumva directeur technique uba ufite carnet timu manaja umwanalize kuko burya mu mategeko y'abanalize umupira niburangiye uyu munsi ni muri mu gitondo ubu turi saa tanu zigiye kugera itegeko rya mbere ry'umwanalize niba umupira urangiye kandi ikipe ntabwo igira umwanalize ugomba kuba muri babiri yego mugomba kuba muri babiri cyangwa batatu umupira niba urangiye ejo muzicarana na staff mwanalize murebe ibyapfuye none se ntabyo bingaragariza ko ntabyo bakora yego komiseri ushinzwe amavubi komiseri narabyigiye ibyo kuba komiseri w'amayikipe nasiyonali komiseri ushinzwe amavubi yari arihe fedaste ariko ngira ngo uwo mukomiseri yari atarabaho icyo gihe ngo wari utaramushyiraho aho sinambura ari byinshi kandi mukubaka umupira bazemere ari abantu hano hari ukuntu dutoranya kubaka umupira iyo ibintu byananiranye hajemo n'igironda koko bafata ababyigiye bagafata n'inzobere z'abanyamakuru nk'eshatu uzi ikiba babakubita muri helikopteri bakabajyana ahantu mu misozi kure bakabwira ati mwicare hano bakabafungira mubitekerezeho bakabaha n'umusekeriteri ugomba kwandika ni nk'umwiherero muri make ni nk'umwiherero wo kureba ibibazo bihari n'uburyo byakemurwa reba namuviye mu misozi mumanuka mutuzanira ibisubizo mugaruka muri iyo federa ndumva twagushimira kuko tuzakomeza tugukenere tubutse abantu twe turi kumwe na Manzi Jimmy Andre yabayeho umukinnyi ubu ngubu ari mu nzego zigiye zitandukanye z'imikino hirya no hino ariko akabarizwa muri Amerika bita Colorado ndumva twagushimira yari timu ubwo yadukuze Regis Menibizi na Samukanizi ndetse na Magnifique muri technique ndabashimira nanjye kabisa kuba mwanitegejeho kandi ndabashimira iterambere mwagezeho hari ibyo nabonye mbona birandenze mbona birisemwe n'ibyaha nk'ibi hari uko nashatse kubajoyininga kuko nari ntuye mbajoyininga mbonaho binyereka bebi kadi washatse kujya kuri YouTube yacu bakakwereka kwishyura niko twabikoze turanga ko abantu uzajya muri VIP nanjye rwose nteze imbere uzajya muri VIP hari ikintu nshaka kubabwira ari nacyo kitwishe umupira mukora ni mwebwe abanyamakuru ahubwo ni mwebwe mwigisha bariya bari muri za administration kuko ibyo muvuze nibyo bafata bagakopia bagakora noneho abantu bakabona ko bari abashoboye kuko ni mwebwe mumuvugisha ukuri ni mwebwe muziki nk'uko mwanshakishije murambona kandi ndi Los Angeles aho nari ndi mu muhango wa scouting international wa staff technique ya timu ya America USA so ariko mwanshakishije murambona yego nimwe mufite urukundo rw'umupira so icyo nashaka kuvuga umupira ni business ni amafaranga ibi mwakoze nibyo rwose akoze
turagushimiye cyane. Ya asoje nawe kandi muhorane. Asoje Jimmy yadushimira avuga ati ibintu mwakoze ko nashatse kujya kuri Fine TV Rwanda sanga no kwishyura tubise binyereka ko nibura mwibuka ko football ari business sport muri rusange. Eh gusa ariko avuze ibintu byinshi ariko byose byari bikenewe wenda akantu avuze mitanje kubicekinga kuko sinigeze mbyitaho nange kuri ra match ya Pelé ntunze nasinge kuri ra mukinyi imira 2023 yavugaga yitwa Fagri Lake numusore akina mu kipe y'u South Africa. Noneho niwe ahubwo wari gutsinda bya bitego watumaga tubona nusu ntacya amaze muri match. Yes. Wari gusesera muri babiri. Nabyo narabonye. Mune batwishye. Yicaje Mayele. Nari gukina poste ya Mayele. Yes. Ariko ikintu gihari byo mu Pierre ahantu geze ari science. Ariko nibaza muri Shimon nibaza niba nese ikipe cyo nta muhanda stigira. Nako appel. Na video analyst igira kwanza. Ariko ibintu asobanuye kwanza nawe da. Ministere cyamufite. Kandi avuze ko agombye kuba batari munsi ya babiri. Uri kumwe na Benjamin. Dore n'uri kumwe na Benjamin. Uri Benjamin uri uhagaze imbere ya Benjamin. Reka baze bahindure manyifi sankuhihutisha nkwerekana cyane cyane nkuri desire mito aha arahari nawe ndi kumuna muri axia ariko n'umwata uwo ngu ufite bar uwo ngu uyu nguyu ufite uyugiye oya nagariwe niwe fetro nibyo nasubwo banga kwitsindira wa uyu nguyu umuntu wanga kwitsindira sigaranye n'iza uyu nguyu kabisa ventro n'umunya South Africa reba umuntu wanga kwitsindira afite izamu munyeze bahagara na hano nka habiri yakoze izi accident deba iyaxio hari nindi none no kukindi gitego yatuma gwitwa Yunusu bigaragara ko gufata umuntu bidashoboka eh ije nandi kwireba no yunguye uzagwa ndatungwe pe avuze ko gisina yavuze ko uyunguye ari we wishe yavuze ko yanarije match ukurenza no mu bantu bavuga naroga ati iyi kipe ya Peri kurikije uko umwungu niwe utari bakinishije hano kigali kigali ntago yakije avuga ati hari umuntu bahishe kandi uyu mayere uyu ngo aricara kuri muri nine na ipe banze ati na mayere yakoze narirebye ntago igize kina kandi yakoze laveye iyo narize ikindi kintu avuze kintu y'ubwoba rero aravuze ati uziko mu kipe y'igihugu amavubi nta kirimo nati nta kintu kigaragaramo na gito ati nuko bazahamagara abantu babatereke hariya batsindwe nanone ati nta kintu kiri mu kipe y'igihugu usibye guhamagara ati kandi niyo bahamagara tumaze imbihe mu bintu bisa na rutine hagombye koho diskuru yindi ikintu neme mwemereye nuko twemeranye se uyu so hino oya ntagari we we urananiwe umuntu uri gutuma zino muvuma uri ta binjema ari kumugendaho ruba binjema ni kumugendaho bigatuma Yunusu abura hajya kandi Yunusu ni wagombye kuba ari muri marikaje iyo ariko no muri match banza ntago yakinye ntago yakinye kandi gariyo mayo yatubiraga yavuze ko ariyo mayo yakinye ndetse niba atari wa mu nimero wa mu nyafrika y'epfo niwe ntabwo uyu mu nyafrika y'epfo ntago yabanjemo ntago yabanjemo ntago yabanjemo ariko yagiyemo uyu muri ko ari we wari wahusije cyangwa gitego yacenze gardien Yunusu akaza akamutera tata eh habanjemo mayo we ni we wicaje mayo ariko yaraje nyuma kuko na match yarangirije ingi muri championnat uyu mutipe nabanjemo mayo yicara ibaze ko yaravuze ati ndamubanzamo n'abantu ba Mustafa nishaka babanze hanze manzi njye muravuze ikintu ku kipe cyo uvuze muzi ko zamagara ikipe y'igihugu nanone bikaza ari kwa kundi diskuru ati zikeneye guhinduka atuntu bazahamagarwa bigomba gutandukana nuko abantu bari basanzwe bahamagarwa hamagara abantu ariko bagirwa ibyo bahabwa bishya bavuga ati mwigeze mubona ahantu mu bana batanga ikiraka ati ko batanga ikiraka mu kipe nkuru ati no mu bana koko oya ikintu gutoza umuntu akaza gutoza umwa umukino umwe hari abandi ba ikintu avuza kikomeye nyeka ko kigomba no kwabwa n'icyo no kintu byapfiriye ku kuri basic no ku ma club niyo kipe y'ugerega ntiva ni amavuga ko ma kipe yacu ntuza yacu imikorere yayo ntagari ubona ikipe ifite president n'umutoza gusa ubundi urembye ni nako bimena meze mu kipe yafe yose ni ni ko akora kandi ahanga no hagomba kuva bakinyi ikipe y'igihugu mu gi imikorere ya ma kipe imeze gutyo nakubwira ati APR nta mu analyst wende ifite niyo kisi yo kipe igize mu Rwanda se kurusha izindi wanyawe ari umutara muri koruhare se cyajyanye na ntuzo yindi wakagatipe ka ntuzo yaragiye yaragiye kuko ni ntuzo uri kubikora muri interim ardi oh yesha nuko ni usigara video analyst wabo ndakuvuga ngo nibyo
kandi aravuze ati yagakwe kwifite babiri avuze kubatoza biga icyumweru kimwe cyangwa kwezi muri Ferwafanga akabaye umutoza akabita akabona lisansi n'ese benshi siko bajya babona ama lisansi nuko ngo ibintu byinshi byacu avuga no kuba legendaire banga kwiga ukamaze gukina ukavuga ngo nzabikomerezaho aho ukanga kwiga kugira ngo bizagufashe kumva science cyazinje aho mpamvu aho ngo bigaragara ko ari umunyabwenge apana avuga ngo kwiga aba legend bacu twirirwa tuvuga ngo kuki wenda ngo muri federation atarimo aba legend ngo muki ntago ari nari ibintu biza baguha ntago banevo niba bari abapanditi ntago turi buzipfe kuzana ngo umuntu anje gukina ngo ataza kuba umupanditi hano nibyo arabantu bibeshaho ntago ishira hano kuri mikro ngo ugiye kuba umupanditi ngo kuko wakiri ntago bihagije urabyiga kandi ntago byiga buri abandi bajya kongeza kariyeri avuga ati ngiye kwiga ubutoza ngiye kwiga ibyo ubupanditi ngiye kwiga kuba umuagent cyangwa se ibyo bya sports management bitewe nibyo wize kugira ngo uzarangize ibyo ngibyo bizagufasha kubyumva neza kubera ko bibayemo ariko iyo ngiyemo nuko wabyize ntago ari ibintu bipfa kuza gusa ngo ngiye ndo muri agent nibaho makazi mavubi guye makazi mavubi uziki wize ubutoza wowe avuze aravuze turebye abantu muri Ferwafa nk'abatowe utazo baturutse aturana barebogeye tubonamo kwashobora kuba ari nk'umwe babiri bagerageza kumva umupira atari kandi ukabibona n'ukana ko ari mu gitsuko cyane rwose nacyo niki kibazaho baturutse ari umuntu nabonye rero ndemeye niba ajye kubabwira ngiye mbonye umuntu ndemera umuntu witwa uriya mutipe witwa Richard vice president ndamwumvisha avuga ejo bundi abantu bose ariko bavuze yuko bose bati nyine azi umupira biteye ubwo ubwo sinzi ma nyine ibintu bya development amerika nkubwire ntabwo ngiye njya nkabiriza umuntu ukuntu asobanura ibintu byose neza agapuye ku kandi apana kuba wenda ngo ndavuga bya bindi numvishe nabwiye ngo disikuru nabwiwe asobanura ibintu byose ibintu ikintu kijyanye na development kiri tekinike muri Ferwafa aracyumva njyewe nibwo mbere ari umuntu ari umutara mutwe turi njyewe aturi kuganira mbega umuntu urumva burya hari igihe twibeshye no ku bantu ibi bintu ntibifutamye niba abantu bari bagiye gusobanura ibintu by'amakademi na selection tukatubona amamudani ntabwo bifutamye yarambwiye ati rero shyira baro hasi uzamushake wewe umubwire umutungo umubwire uti ushaka kumubwira ati wewe proje y'ibintu bijyanye no kuzamura abana ntabwo ari ibintu byo gucisha ku rwanda umuntu uri kukubwira iyo utekereza urumva nyine mu mutwe kumva ko ari kuko kuko cyangwa se ashaka kugufurapa kwa muntu ya politiki asobanura umupira nk'umuntu wose sinzano yabyigiye sinzano yabikuye ariko naramwumvise ndavuga ntibiteye ubwoba umuntu wize mu kaminuza atandukanye yo hanze n'iki ibyo hoze vuga yuko abyo Jim yavugaga ko yo wize hari ibintu wiga bikagufasha kubyumva cyane vora ntaga ari ibintu bipfa kugurira abantu bage banabimenya burya ibintu byose byabaye science ikindi aravuze ati nigute abantu bari muri za federation na ministeri kuko mu byukuri mubanze murebe wenda n'abana n'iterambere murashaka kubaraga iki munaniwe koko kurandura ruswa munanirwe kurambura imisifu yigayitse kubaraga ngo n'amarozi birabananiye koko amarozi na za ruswa ati icyo nacyo kikunanire kurandura ibintu ibindi bagasigara byikora hari igihe ubona ko ibintu byanze akavuga uti wenda twenda jenoside ya Fialenzi mu mwaka wa 2004 ni dokumenti yageze guhora ku bintu bya Senegal bamaze kujya mu gikombe cy'isi cya 2002 2004 ibintu byahise byanga nyine burundu biranga babona abakinnyi bararangiye nta bakinnyi bagifite ba diferimo barasaza bafadiga abandi bose babona inyuma nta nabahari ndavuga ati tubigenze gute se twishakishemo bashakamo ibisubizo barandura mu ndi bushya barongeye batangira banze bamaze nk'imyaka nk'ibiri batajya mu gikombe cya Afurika kandi ari ikipe ajya mu gikombe cy'isi baze kubura muri kane ariko barimo bategura babona indi generation none babonye indi zindi generation nshyashya zabeshe igikombe cya Afurika cy'ejo bundi kuba baragitwe ntabwo ibintu byabagwiriye dushobora kuvuga tuti twebwe twarafiye ninze byaragaragaye byararangiye tugiye kwiyemeza nubwo twatsindwa indi myaka itanu iri imbere ariko byibura mu myaka umunani abo bana bacu tube tubaraze ko bazavuga atari abantu baduharuriye inzira atari amarozi kandi kanavuze kandi mvana nako kandi bagivuga ko byo Jimmy aduhayeho manzi Jimmy Andrewoza ari kapiteni wa Marine uri muri Amerika avuze ikintu nacyo numva gikwiriye aravuze ati nyaboneka bari bakwiye ko hari abantu bajya boherezwa kujya kwiga ibintu bimwe na bimwe bifite abuhuri na siporo bakajya kubimetiriza koko ariko kandi n'ababizi bari hirya no hino ku isi bakegerwa n'inzego zibishinzwe icyo kintu cyose nziza mutacyumvisemo ntabwo ati hari abantu hanze aho bafite experience icyo kintu abaye umuntu wa gatatu mumaze kumva undi mutipe tugeze kuganira nawe uri muri Amerika n'inshuti ya Karenze mubaze azi afite amaproje menshi bijyanye n'iterambere rya siporo niyo ngo numvisha abivugaho hari ikintu u Rwanda rusigaye rukora nako rwakoze mu minsi yashize cyane cyane muri politike mu cyarugendo aho usanga nko muri za RDB mu za ministeri harimo haraza abantu benshi bavuye hanze b'abanyarwanda bakoraga mu bigo bikomeye ugasanga umuntu uvuye muri UN hari umuntu uvuye muri za World Bank hari uvuye nyine mu bigo muri bya bigo byo hanze bikomeye ariko bakaba ari kugaruka mu Rwanda barabaganiriza akabwira ati wenda bimeze gutyo wasanga nibyo mwabonaga hari atari byo muzabona hano ariko hano ni wanyu mudufashe duteze imbere igihugu muzagiye none byari nabyo mubigereho ariko mwabigizemo uruhare bakaza bigakunda ariko muri sport hari niba uyu nguye hari
urumva ko anahabwe ibiraka ariko ndakubwiza kuri ko I can say ko wasanga nta muyobozi n'umwe muri sport muzi byashoboka muzi bamuze nize kuno ari kumwe na Richard muri ubu n'umuyobozi wa Pete ariko bari mu byamari n'icyo gihe ni byari byamari n'yaje kubasura ngo bamufata ngo muri legend nyine bisanzwe n'ese Apple yabimuzi iyo Richard aza kuba muzi n'ari kumwitabaza ati ngwino udufashe kuri udufashe kuri analyse kuri iyo match biroko dukeneye na pyramide ntago yera muzi kuko muzi yari kumwitabaza ntago yari kubura ubushobozi byinshi atubwiye byo navuga kubwira nti kuki nyine hatabi cyo kintu cyo kuvuga ngo reka twice turebe tushaka guteza imbere sport ese ba sportif dufite hanze y'u Rwanda nibande niya bega dufashe kiwenda nibo niya dufashe wende ni wongo Jimmy yadufashe nyine ni kanaka nyine ukarwe amazina bakayasibura bakina baya naganiriza kuko niyo yagiye kubaza n'ubwo turavuga tutwende ejo ndazaza amagare mu federation amagare giye gutora nta muntu w'amagare dufite hanze waza akagira icyo dufasha hari uwamuganiriza n'urugero kuko njye hari nka batatu nzi bari hanze y'u Rwanda wasanga dira hari ikintu yadufasha hari umuntu wabuganirije wasanga kanaka abo bantu bazi sport banayihumeka banabishoboye nibo ba mbere bagira ibintu bahindura n'uru twe kuko afite niyo mentalite turazana abantu saranga muri ibintu byacu bagifite mentalite yo kumva wa mugani ko football ari gutegura football ari amarozi bafite mentalite yo kumva ko tutuntu two ku ruhande twa tugomba kuzimbira mujya rundo utekereza ko football yabaye science cyangwa sport yabaye science bisaba ibindi bintu birenze ibyo ngibyo abo ngabo rero dushaka gusibura niba dushaka gutera imbere nkuko twabikoze mu zindi sector nitwibaze ngo impamvu ngo ari bikora neza ibindi ibindi ngo bikora neza rero abantu bakoramo n'abantu bizaza Harvard n'abantu bize ntagara abantu bizana no muri record akoreye house twebwe habona cyere cyo cyema namo kuva abantu bakoze inama ariko byukuri nta mwanzuro umuzi muri buve mu kurandura iki umuhanga mu batuye we Jimmy Andre wenda mu batuye nawe tuzamugarukaho tuzana mu tumira uzamutumire rwose uzamutumireze hano cyo cyatima muvugana eh yesi tuziranye uzamutumire gusaze adusobanure kubijyanye n'iterambere rya football n'impinduka uzamugisha mitensuza metre Jeff aramukunda cyane yambwiye ati umupira zi nzamuzana hano yesi nari arabuzi cyane ariko arabuzi pe nibyo twagiye dushimire tujye muri reyo ko kubikora ko nibura nubivuga neza bivuga neza ibyo rwose ndabivuga naho bari zarangaje politique kubivuga kubivuga nako babivuga hano hanze ko twakabaye twaragiye mu gikombe cy'isi aya twagiye dushimire abameze bate isko avuza ko kano ndi ubwo ni mwango wowe ko bwawe ntago ucyo munazi yakwiye kugikora dushimire gihozo guest house na macumbi meza cyane no kugisement mu nyubako ikuramo Rwanda Revenue bafite amacumbi asaga 70 dushimire niyo coga musabuna ni gatsata kanyumba hara kumagare ku cyapa bota amasaha yose na massage kirakito dushimire kasha hamagara 913 kasha hamagara 913 bakuzana ibyo wakena byose nk'isoko rya online dushimire Radiant yacu zigamani yo cyabigumbi ku munsi cyangwa 500 cyangwa narenga ukanda akanyeri 5-3 rimwe urwego akanyeri 5-3 rimwe urwego ari n'amafaranga kugira umumaro ejejo bundi magnifique ntimyanya twayeye mu mwanya tunawuriye ariko byarimo impanuro nziza cyane za Manzi Jimmy Andre ahaye abarejandera ahaye ferwafa ahaye abanyamakuru ahaye buri muntu wese urebana na sport ariko twihuse cyane nakanyuramo wenda tuzabigaruka ko twitonze ejo hasojwe irushanwa rya championnat ya BR yegukanywe n'ikipe bita RGP ni refreshed generation pool table umuntu wayo niwe watsinze kuri finale umuhamo witwa Gisamanzuki ubundi yitwa Murungi Theophile yatsinze Kayumba Desire w'ikipe ya Marakana ku mukino wa nyuma imikino 4-3 ko batangiye ari best of 7 batanguranwaga mu mikino 7 ugera kuri ne bwa mbere magnifique niba wamubona yari mu matches iryoshye zaberaga hano Rwanda Excellence ntawoze hitwa Bugalu ni hano hafi yaho ubwo mwanya wa gatatu Erad yatsinze Nyirimanzi ubwo iri kipe ya Marakana rigizwe n'abitwa Kayumba Desire wageze ku mukino wa nyuma nabo bagushimwa cyane n'abandi nka Rudoviko Capitaine bakaduso bakado ba Papi barukundo Jean Marie Vianney wo gushimwa cyane muri muzi rukundo Jean Marie Vianney ura ni wa Karifi warengeje ikipe muri kimwe cy'akane rukundo muramuza kinyi muri APR wakine muri reyo aba mu ikipe ya Marakana ya BR ni watumye barenga kimwe cy'akane bikomeye cyane ni yakubise tu n'ubwo cy'umutambwi eh kare wari urwaye icyo gihe ariyo mama rushanwa atabaye 10 urongera uvugira oya tuvuze 17 burya oya nta yindi 7 ku 10 n'abakwemeje kuko araho wamugwira ariko urukundo yagutsinda imikino 7 aha ba Claude Mutaramu iya hashaga ngo agere kuri finale umupira ariwe witerekeye umweru kuri rukara ese ngo nane namubwiye wa Gisamanzuki Gisamanzuki yageze ariko ya nyagasane mubaye hafi uwitwa Kayumba Desire ya mukaranze ku nota wa nyuma ni nkawe yitsinze uyu Desire Imurani Ndahiro abose bameze neza ahubwo hari amafoto ntaye magnifique di yabajoze wa gukenya cy'abadamu na Alicia Uzibia no mudamu nubwo yatsinzwe kuri finale y'abadamu ntibyari byoroshye ya hari amakipe 8
harimo iyo yegukanye umwanya wa mbere RGP harimo yitwa Marakana nyine harimo Perigora harimo Kigali Pool Associations harimo Kilimanjaro harimo Snipers harimo 11A na 11B yari makipe munane yitabiriye irushanwa igihembo ryo hari miliyoni igihembo ya ntabwo yari miliyoni yari wa 235 wa 2200 wa 300 kuri aposta sonagaho miliyoni byari byo kugabana kuko iyo ngo yogeranyije no mu badamu birabigezo bigahura nya byari bikomeye magnifique ngira ngo ntiyayabonye kuko tuhita tujya muri Rayon Sports ko twemeranijwe tudatinze mu makoni tujye muri Rayon Sports wenda ishamo rya Pierre ryo twazanirwa ruko ku munsi wejo twabonye ama video ya Operation Highlights Operation Magnifique karenza afite twe Operation dot ariko ngo duhuriye muri imwe yitwa Operation twambariye amatsinda munsi Rayon Sports twayita Operation twambariye amatsinda muhire Louis Antoine niwe wa muri Frank Man niwe Operation ntagara kuvuga kuri match byose birajyana na match byose koko harimo no tuoperasiyo agomba kuza mu operasiyo igomba kwitwa operasiyo koko tekejo yinyebwe yarandarize za match operasiyo twambariye amatsinda wayikubiseho kubitaho rwose no mutima mwiza niba ntashya ari biguteye ko tutahere kuri match se turahera birajyana nubundi turahera kuri match nyirizana kuri line up 11 nibyagiye bivugwamo byose koko byagiye bivugwa hirya no hino uri umukinnyi Attention. Kwambari amatsinda. Oya, cyaretse umushyizemo kakantu ze kakadiskuru kanga wicondo. Aya. Nta kibintu se muno. Hari cyo ari cyema kuri bita Jeune Afrique cyajyaga kigira page nakundaga itwaga Ngirizondi. Warajya gudisoma. Narakabaga Ngirizondi. Mu bintu ntamuhimbiye, bero mudamu nababwiraga. Uyu mukobwa yitwa Lise Azibiyari nyinshi yatsinze ku final. Ariko abagabo benshi iyo karenza arimo kuvuga. Uyu yagutera 7 nk'eshanu. Uyu mutuku wavuyemo. Oya no yatsagaratsinze. Ari basibiyari, reba Ludovico yino kapiteni wa Marakana. Ari neza kabisa. Ludovico. Wowe se wonde umuntu byagenda gute? Ikipe yagi ifite abakinnyi bangahe? Ikipe umwe munane. Batangirika gukina ejo bundi. Ikipe yagi ifite abakinnyi munane. Basoje ejo saa 4 n'igice z'ijoro. Yagi ifite abakinnyi munane. Hanyuma se bose bagakina. Hari abakinaga nk'abataka bitewe na circumstance cyangwa bagaturanyemo nk'abatu. Nubanga kuri inkozi imwe yashobaga buri wese yashobaga gukoraho. Muri match buri wese akabakinaho. Bitewe n'aho bigeze. Abwo bwa rimwe. Imwe ni ya ukuri. Muri Arageze ngo biki wenda hari nk'ahantu ari umupira ukeneye. Urebye gutungurana kwabayeho. Narwo ari gutungurana. Uzi ko nk'uyu Kayumba Desire yakuyemo Nyirimanzi muri demi-finale. Abantu babona ko Nyirimanzi uyu Kayumba Desire wa Marakana. Babonaga Nyirimanzi ari uruca abana. Ikipe rero yatwaye igikombe ni RGP ni Yiremera ashobora kuba arabatara ntabwo ari RGP ni RGP yes twagiye amakuru menshi muri Kiyovu naho ntabwo byoroshye turabigarukaho twagiye kuri match rero turimba akaririmbo ka kafu tugenda tureba uko byagenda. Disikuri ngabo y'icondo muyangiye. Nta kibazo bifiteho. Ntacyo bitwaye. Ni ukuri? Oya pe. Ahera ngo ya kafu niyo turi kumva muri background. Ntago mvuze ko ndiyishyire. Ngabo y'icondo. Operasiyo Karenza ari ifiteho. Operasiyo yihari. Twambariye amatsinda cyane dukuza uri gutrolling. Dukuza yimaranye icyumweru. Amazi cyumweru avuga kwishyira ku bandi bavuze ko ari we yifite Karenze ni bavuze ko tutafite operasiyo muri bino bintu by'inzara bimeze cyane yo tiramo mana match imagine ko indirimbo ya kafi irimo turi abakinyi amakipe ari gusohoka akirimo abakinyi basohoka turi na tuganira kuri no mukino si byo se nashyiremo yeke match nyine nyirizina ngabo y'icondo mwanze kumwumva kana mwumva nyamara ese ndavuga iki nihe abavuga ariko ngo genda mwemera si byo se bira ndabyemera ku muvugizi rwose nyine natwe turabishyigikira umuvugizi wa Simba ejo ndari yatrollinze yangasobanura uburyo ese nkiyo bicamo bibabaje kuba
baserebura kujya mu matsinda nyamara yangara yari maze imyaka 24 itajya mu matsinda ya Champions League yagiyemo barabyinye baraserebuye umuvugizi wa Simba ati birababaje ati ibaze nka za Mamelodi na za Rahiri na za Waidadi zirimo zibona duserebura kujya mu matsinda ati byaba biteye agahinda ntago byatubaho twebwe amatsinda ni ibintu byacu bukeye Power Dynamos yari babirinduye havuze gato bitsinze igitego ku minota 75 Simba yari yavuyemo kare kabaye urumva so umuvugizi yabagomba kuvuga nyine wose waba uri umuvugizi utataka adversaire utarasa utavuga ubwo waba uri umuvugizi ni risk ukora kuko bicye nyine biba byiza iyo ugize amahirwe ibyo uvuze bikaba ngo bitabaye nawe wabiteguye iyo cyondo niyo mpamvu nyine trolls ziryoha mu mpera ntago arunuze z'abavugizi aragakoti ka iyo ya kabiri iyo ni ya kazu aragakoti ka team manager yikarifiye mu matsinda bije bivuga ngo avuga ati kuki se pyramide ahubwo atari izanyagirwa abantu bagomba kuvuga ni football oya cyewe hari ntabwo ndamera neza iya cyondo nari ndi yamuvandimwe kazungu ngo bazaba na pere isa nkarishya ngo nicyo kintu kizagora gorumahi icyari wigore nuko bari bagiye kubona ikipe isa nkarishya atari bari biteze ari biteze apere ikomeye yakuramo gorumahi babona apere itari kapabu oya bari babiteze nyine bavugaga ko gorumahi ikintu kizayitungura bazabona apere isa nkarishya atariyo bari biteze akemeza ko ari igitutsi kumva ko gorumahi yakura mape yego ni nk'igitutsi ndabyibuka kabisa urumva rero tuntu mutwe tuba dushimije niyo mpamvu cyondo wa mutuzamuye ko tukamwumva wamushyizemo aho ngaho nta kuntu umushyiramo hari namushyire kandi amushyiremo ntacyo ariko nakumva kuko njye nakumvize ndaseka arasa kumva dukuze no ukuntu bivugaga ari serious shaka ko dutrollinga abandi cyondo nta mutrollinga shaka gutrollinga perezida mukozeho wamubitse niko cyo akantu k'ubuvandimwe kugakomeye sha twarumiwe twifata ku munwa gerasiyo tumwakoze kugishura nk'abo bagabo bazi iby'umupira tumunyantwari umubajije gahunda y'amavubi ubu yayibona abashya miruke mumere nka zankwabo zirukanka mu ishyamba zabakame zumvise ngo ubu Rayon Sports iramutse yikarifiye mu matsinda byaba bivuga ngo ikipe ya Rayon Sports yari n'imenyeri y'amarushanwa ya CAF yari ndiyo mu matsinda shampiyona y'u Rwanda twaje tuyifata nk'inzira yo kwitegura kuzigira mu matsinda umwaka utaha mu gihe cyo wenda hari abandi hano intego ihora ari shampiyona shampiyona ndayitwara sha induru zikaba muri shampiyona twebwe ubwo twaba tumaze kukarifiya izina rya Rayon Sports nibibe gusa ngo ni ikipe y'imbere mu gihugu ikaba ari ikipe yo ku ruhando rwa Afurika abakunzi b'umupira w'amaguru nimuze tujyane muri uru rugendo rugana ku nzozi zacu zo gusubiza ikipe mu matsinda maze duce tuyifata nk'inzira yo kwitegura kuzigira mu matsinda n'izima bijye biba ku ruhando rumwe ariko ahandi gihora mu kirere rwose ahandi biba bizwi ko izagihora yaka iteka ryose Aka ibyo ngabo yavugaga nibyo rondo. Dushyire ngabo ndakwemera rwose. Dushyiriremo match magnifique. Dushyiremo match ngabo kwaje. Ubundi ne amatora Ditwari kumwe ari kejo. Eh mwari kumwe hese. Abantu twahuriye. Mwagaye jara. Twarahuye twaraganiriye. Numamagaye gukeye. Hari benshi hari ba Banta twari kumwe na ba Ephraim. Twari kumwe na Sami twari kumwe na ba Regis. Gacinye. Washinjwe. Ari mashinja nawe abantu aho ngaho. Ba Ephraim avuga ati nimwe mwarangije ikipe. Nimumbeshyere. Byari bishyushye byari biryoshye 11 tujyana ku murongo 11 batangiye mu ikipe ya Rayon Sports yeme nibo twari twiteze cyangwa bere mu izamu hahindutsemo cyangwa se mu bari bitezwe hahindutsemo umwe gusa kuko mu izamu yabanjemo Adolphe niwe
navuga ko maze ku confirma nk'umuzamu wa mbere wa Rayo bona nabimerita hanyuma kuri kabiri babanjeho umusore bita Serumogo Al Omar wari uri mu bihebye wakinye neza rwose hanyuma kuri gatatu yari umusore bita Ganijuru Eli mugiye mutima wa defense yari mitima Isaac ndetse n'uwitwa Rwatsu bya Abdul hanyuma gatandatu hakinaga witwa Aruna Musa Majaliwa mbere hakinaga witwa Karisa Rashidi chumi yari Eritier Luvumbu Nzinga ruhande rumwe ari witwa Eddie Abakar Mahadam hanyuma urundi ruhande ari umuseta Joachim Ojela kuri point hakinaga witwa Musa Essen benshi bari biteze ko ashobora kubanza mutwa Charles Barariko umutoza ahitamo kubanzamo witwa Musa Eseno wenda narashyo mukino benshi sinzi nimba bahitamo kongera kubyumva kubera nimwe muri matches zari zigoye uyu munsi dore uyu motipe ni cyambere kwe tano muvuze hano kuko ibaze dosiri no match itaratangira buri byumwe bibiri yarambwiye ati umuntu Lyon Sport uzabuducenga dosiri se mesera ababaza habura decimal nyine bagitombora umutipe regane watsinze ntuza aravuga ati no kimwe ifite umuwinga witwa ni bari fe hanyu ni bari ihefanyu kimwe muri byo harimo ifanyu cyane ifanyu gutyo ati abacenga n'ibyatsi kuri match are twatungwe nuko ntago yigeza kina shoko ari muri babandi barwaye baje nyuma ari mu baje nyuma ahubwo ese arabatari bara ariko ariko yarahari ahubwo ko bari bari ngo barwaye mu ngo bari ibiryo ngo barwara mu nda baravuga ngo bazakina kuri rotu arimo bakinyera batakinye kuri match are we uyu musore kuko mu minota nka 22 ya mbere Lyon Sport byagaragara ko bimona nka ari umukinyi mushyashya na ubonaga batamwitego bagira ngo ntibamwiteguye mbega ubonaga ari nk'umukinyi mushyashya ari nka recruitment manca kwa kundi kipe te recruitment rero batanje uruhare nkuri ya mutaramo ngo babwire ati ariko rekiza igenzo ukomeye ubakirwaho umukino w'ino kipe utaruhari aba ari wagikoma ya mashya y'abareyo rero gitego cyahise kijyamo gitego gisubizamo magnifique nubwo nge na navuga ko yari offside yari irimo irimo kubera irimo byari offside ariko nyine ntakunda ariko nyine umutoza wabanje ukuntu yavuze iduwa mbere uko match itangiye yabanje kuvuga iduwa nk'iminota ibiri nako uyu nguyu yabanje kuvuga iduwa bya bindi byaba aravuga ati bibiri kandi ngo amaduwa ngo arukuntu hari ibintu ngo neutralize muri football ntase ntago ubona ko arimo offside kurura watsinze se igitego harimo offside irimo kuba irimo yo irimo siko nago mibona bajya gutera umupira mu tipe yararimo uri muri offside uyu nguyu uyu nguyu yararimo sero umugore atarahagira ndabibona sero umugore yarahari yari yahageze ariko ntago nyine ari kuvuga bajya guterera baro reba garidiye asokene oya we yarahari ntago ari sero mu gutuma ataba offside ubwo sero umugore yararimo yari ntago ari mu zone side none se offside yabari reka nyikwereke ihari reka nkwereke offside irimo sero umugore yarahari yaramo kuva ariko sero umugore niwe ari dene defenseur nyine kandi urujye barebera kuri avandere ne defenseur rukuva se uyu ngo wateye ibaro oya watsinze igitego we subizamo nkwereke ko nayo yari offside uko nge banakina gitina nise mbibona ko ari offside bitse gato ay subiza ko masho magnifique ba oya ajya gutera umupira batujaye wabihere uretse wega gari hagari kagari kaho ngaho oya ajya gutera umupira uri ase Adolphe yakoze oya uretse oya uretse nyikwereke watsinze igitego na subiza ari ahambere arakizeho ari uretse gato aho ngaho gagara yahavuye nago nako ari offside nubwo tubyaye wahaye pass wahaye pass gute uyu muntu yateye mu pikireka niba ni offside gute se ari nyuma y'umuzamu buriya burana ari nyuma y'umuzamu cyangwa ari imbere ari imbere ari imbere kandi umenye ngo umuzamu arimo arava mu izamu oya yafunze poto kibazo ndi kureba ari umuzamu n'uno mukinyi ndi uri imbere hari n'undi none uri imbere n'uri mukinyi hari n'undi muntu inyuma oya we umukinyi wo mureke ni Serumogo we ari imbere ndabizi Serumogo urumubonye he suriya suri mwiza oya naho ndi muntu uri inyuma hari undi muntu naho ngo Adolphe nta oya wewe ugushaka kuvuga ko Serumogo yagombye kubarwa nk'umuzamu hanyuma Adolphe nk'umukinyi yego aya ntago aribyo Adolphe sti n'ubundi yarakiri muri positive hano uyu mutipe mwiza sure niyo byashoboka uko ngiye nabonye Adolphe narekure turebe narekure Adolphe ngiye nabonye atarayirekura baro ahubwo kuri yari amaze gusa nk'uyirekura araho yayirekuye byarangiye abaye nk'usubira inyuma ho gato cyane aho yayirekuye byarangiye aya n'umuzamu yawukoze ntawe kuko ntacyo bivuze cyo kukora byo nakiye usumbuye umupira ashobora harenze sha oya mwe ntago muri kureba harenze umuzamu kuko ntacyo bivuze kuko ukora byo nakiye ntacyo bivuze uretse gato aho
ndekera ngo wabe bonye umunyezamu yaracane ne watanze assist nuvuga oya si question rwatubyaye nuvuga ngo uyu mutipe ateye baro ya Dorf aza kuba ari imbere yaza kuba ari imbere yaza kuba ari imbere ya Serumogo uyu mutipe uri abatsinze kuko kepa ni ugikunda kubikora ibyo bintu ariko nabara aba defenseur akabona abataka basa nk'abagiye we agasa nk'uvamo umuntu akomeza kureba kuba mu defenseur wa agahitarariza wa mu defenseur wa nyumeta umunyezamu negana wara umunyezamu na wararaririza eh umuzamu none nose asakaye nabyo nabonaga Dorf ari imbere nabonaga ahubwo ndabona amugana Dorf atari imbere ya Serumogo naga ari imbere ya Serumogo nabonaga ngiye wari imbere cyane nura mu tipe ahubwo Serumogo akano watekerezaho bajya gutera ura mupira we ntago yari ari mu byo nabivuga Serumogo arataragira kuri ramuja umuntu se wahawe umupira na adversaire oya adversaire we ntago wamushose kuri cyereka ari pass n'ikindi ndavuga se wamuha oya naga ari question ufite umupira naga ari ufite umupira yo 20 batsinze kandi bakinyaga niwe twarebaga waje no kuvuna ariko icyo mutarimo kubona uyu nubundi urwatubyaye haye bar sibyo ufite bar uriye yajemo oya hanga ari imbere ntago barebe igiye wazi ntago barebe igiye bavire ku kiriya ndivu nkubwira cyo ndivu nkubwira nokuvuga ngo uri anga already uyu ngara oya twabona nuko twabona nka angre yerekana ko umupira ajya kuva ku kintu cy'umwe mwataka aho Adolf yarara Serumogo cyangwa Serumogo aho yarara ko Serumogo ashaka kuba yarataragira kuri ramuja kimwe muri ibyo cyonyene naho ariko ejya ari cyo na ntuza n'iminota iyo yari yo umusifuzi asa nk'utara bibonye rwose nubwo bari bari kurega ka offside ariko na offside bimeze gutya byo ntabye niba Dorf atari imbere kwa Dorf nyine niba narebaga nabonaga Dorf yari imbere yashize oya ntaga Dorf igitego cyo kibi cyane ko bagitsinze kare bari bagikoma amashyi bumvaga bari bagikoma amashyi bumvaga ikipe yari ryanyuma n'itego nk'icyo aho ryanyuma ntiryahageze Dorf yakiri mu mashyi wagiye gukoma ryanyuma abone igitego kigiyemo bahita batuza aha igitego cya mbere ku munota wa mbere nico bita ubona ko bari bafite briefing yo kuvuga ngo dushaka igitego akiri kare ubundi munota 15 kugira ngo n'abafana bataza kudushyira pressure ubundi duhite dukora bloke abafana dutamporeze tugire dute tubigenze dute ku mutaramu yagoye abantu cyane muri minota 15 ya mbere ashobaga no kubona ikindi gitego kuko hari n'indokazi yo bawukunye bara ewa Abuduro ariko abuduro iminota 15 ya mbere wazamuha uburyo atazajya yikina ntago aribwo kuri ya pena kwinjira muri match ishuri zose ntabwo afite ikibazo ariko yanda akina neza ntago abuduro nyuma y'iyo minota 30 ntese Rensport atsinze mu gitego niteko ni amakipe ntago yakomeza kumushyira pressure ari nk'ikipe imushyira pressure minota 90 abuduro ashobora gutanga ibitego bine byatanga ibitego bino kuna meza mino minsi oya Abdul njye cyo mbona ahoza yo pressure yinjira muri match bigoye kuko uzareba ubwo hari gihe kigero ukabona ubwo ni uri gutabara Lyon Sport hari pressure niba utaje ubibona pressure giyeho yose iramunanira Abdul nimba ari kubera ko akora ibintu nk'ibya Yunuso uyu myaka 19 asigaye yinjira muri match bigoranye cyane sinzi impamvu yagiye kuri pressure biranga experience ya Abdul hano niwe muntu wakabaye akaruma ba mitima bagira kwizi match ahuye nazo yakinye hanze yakinye Burayi yakinye muri Amerika yakinye amavubi imikino ifite na Rayon Sport rega ino match nk'izi defend bidadefendika muri cyaje cya Rayon Sport muri yantuza so icyabaye rero ngira ngo Rayon Sport yakomeje gusinika iza kone igitego cyo kwishyura ku musore ta Joaquim Mojela nago turi buze kubitindaho ariko batemeye komeye itego batemeye kuko bavuga ko habanje kuba ikosa ryarabaye ryo Ojela kwanza apana Ojela ni ntuza Ojela we Ojela yakubwiye kuzimunuza Ojela yakubise umuntu amanoza Ojela yakubise umuntu wari umufashe kwanza ngera ajya gusubira inyuma ajya gusaba umupira yabanje gukubita umuntu wari umufashe umuntu aragwa aragwa wari umufashe mu kubita mu maso birangira dushakire video y'igitego cyareyo birangira nyina ahita batera santere yaratsinda uko nicyo cyane abakiye na funi bari ya nacu agiye amukoze ntuza ahita bamuha jone iyo bavuga ati ni jone ya kabiri yashobokaga uretse kwiza atari zo mwemera hari amaruje ahubwo yagaragaraga Abduru nari kubona ya Abduru none Abduru we yaraje kubita umuntu yakumukubita abisuvuze iri ntago yabonye yaramukubise iyo ari ruje direct yaramukubise ingumi nyine nyagukubita pana kuvuga ngo ntago ari muri duel bari bakoreye ikosa
ruvombo bari bari kurekarama bari kurekarama hari abudura mugize yaramukubita ahita mukubitanya kumukubita umusifuza muha zone yari ruje nyine direct ni abuduru wayishakiye kwa kandishije kane ku mutoma abantu bari bari ngashaka kuyibona nuko ira yari nese koko arayikore abantu bari bari ngashaka kuyibona nuko ira yari nese koko arayikore aya musifuzi we no gushimirwa ni yari karto jone ya kabiri ibi ni bibaho yari jone byashobora kuyimuha nayo yari karto jone ashobora kuyimuha ariko wenda hangari nge yingi ntabwo uyu mukinyi yisa navamo ntabwo yinyi eh yavuga mu defenseur eh no mu defenseur ntabwo yinyi vugaho ariko iya rouge yo yagaragaraga ya ruvu iyo ashaka kutayimaka kuvuga ngo ngiye gukora management ya yo mukino ko biragaragara yakirikare ntabwo yitatanga rouge ariko nk'iye abuduru yisabiye yaraje kubita umuntu atafite umupira atagize gute aramukubita sinzi ngo yari yashushye oyasha nzi sibyo icyo buretse rebe ogera do kubita umuntu eh yakubise umuntu barakomeza baraki bikana yo bateye centre gitse ni gitego yakubise umuntu nagarure tubibone neza buretse rebe yakubise umuntu aragwa arangira tsinda gitego ariko gye wejera ndamwemera mbona afite ubuhingwa bwinshi mu kibuga eh gashana kabingo nyine amaze gukwemera nanye kano ka ogera naga sharp gakora ibintu byose bishoboka bagoma amisi yakinonaga ibitaka agahita kuta mu maso ni stade rwose bakabona mu gutsinda ibitego stade ukuntu ari imeze nibwo bwa mbere na amateka stade yari yuzuye ngo basubiye barutagaba eh nubundi bari benshi hanze hari abantu benshi cyane ko bitama kayi na kigeri rwose ati ndabikoze uzuko stade yari yuzuye na harya hirya amakuru ufite nuko bari benshi kandi isabonetse anga muri ni hafi munane kandi ntuzo yari 638 z'abambwenge ese je numvise 58 hapa 638 ahubwo ni makerega 5000 ni menshi ku muntu ahubwo muje iyo bize kubira campaign ngo byari 38 cyangwa 40 none sa ubwo je batani byo mvuga ntago nimwe je bajya tanga amafaranga menshi na pena nimwe bari bayigeza kuri 30 byibura kuri match zose yakiriye niyo yakiriye muri Lyon Sport na 30 bayihaye bizambwira ko amafaranga agiye kandi byari bitanu nabwo kandi kuri Lyon Sport hari hose ne yaravuze ati sha turababonye n'umuntu barekaramye rero benda gusara witwa Prince hano yaraje arakiza aragira aragerageza arasebura yakiza ni ba gatete bari sana se ko yarahari Prince avuga ati bimeze bite tumwihangana rwose ibyo bintu birangira kasubiza inyuma agere eh wetse rebe hano kubita oya rukano garure nanone sibyo ngira subize nyo ngira subize nyo abantu bameze ngo bacira bariski ngira subize nyo ngira subize nyo ngira subize nyo mana oya kandi ranzime narabiba subize nyo kuko ranzime ndera kuri tabireba to eh kubera bari bazi ko bari kwigusha buno bujama kase gahaguruka naho nta cyaba ariko bigeza eh urumva uyu mutipe yarazi urumva kandi bari bari kwigusha kaita kabyuka kirukanga kuko nkiyo kaza kwita kabyuka ariko rero na mbere yaho hari buze kubitekereza ariko sa byari byabere hari ya mbere rero kuri kuryazamwe no counter attack banza ryo bavugaga riri ryabangirije no action mu kibuga hagati uyu mpapa bayagize basi abashakisha pe nuko agera kananirwa gera kananirwa gusa kimwe mu bintu nge byantunguye ubwo igice cya mbere cyararangiye abantu baravuga ati ibyo byose Lyon Sport giye gushaka uri kibona igitego cya kabiri analyse ari nyinshi abantu bose hanze bavuga ati cyane abonye uko igice cya mbere cyagaragaraga byagaragaraga ko ikipe ya Bengazi idashaka gukina iminota 45 itarayitsinda bari wabonaga bananiwe bagize imvune ebyiri ziri icyo bita igitego bata y'amprasma force ebyiri harimo iyo mu defenseur uriya hamwe n'abana niwe ubona bigoye ko bari n'umwata kuri gukina cumbagira eh uriya mwata kuri gukina cumbagira nawe yageze havama ariko gusa kimwe mu bintu byanabaye urumva mutoze se shyiramo Charles Barre minota nk'itanu ya mbere y'icyo cyakabiri abantu babona ko ariko nanone tutaraga gusa cyakabiri juste abakinyi bari biya n'abatoza bakoze muri mita yahinduye ibintu muri deuxième mita umusifuzi usubije nyuma umusifuzi yagarutse muri deuxième mita yanavugaga kuvanga muri mita ya mbere ara maxio atatu yabaye Lyon Sport igomberamo harimo iyi ngi y'igitego kuko wenda bashaka gusifura ikosa rya Ogera hari ya jaune batahe mitima yari ya kabiri hari yo rouge yarwa tubya yihesheje ubwe nibayimwe harimo bya nahantu ruvumbo ya bamukoreye ikosa ahita kubita kantu umuntu umusifuzi yaraje match itanya n'umubwira ati nakubonye arimubwira reaction ntagari bavunye ntuzura mu defense ariko cyavunye mu defense eri harahantu yaguye afata Eseno baragwana arabanza mu kuri kose Eseno aramukandagira Eseno aramukandagiye ahantu mu defense yavunikiye ahantu ganijuru yacenze
atanga baro muri sirifase agonga na defense rero kiriringa agonga na Eseno aragwa akurura Eseno aramugumana Eseno hagurutse naramukandagira kuko iri action y'imitima ntago ari kuvuna umuntu akaguru abwe nari kugira nk'ikibazo naho ku mutwe naho oya nuri yavuyemo oya ehe reba neza nuri yavuyemo Eseno ariko ngo ntago ari mu defense rero kumu defense yavuyemo mbere nuri yavamo n'ibyo nkubwira mu cyica mbere basimbuje basimbuje n'uze babiri basimbuje bakinyi babiri muri ntoza muri mita ya mbere Egeze cyakabiri rero barakina uwitwa utanye kora iramplace kora iramplace n'ambare n'amasoma ya mbere mbiyabayeho yishe match mutoza reka ikipe ari kuyirusha yabare ko bivugwa ko ngo atari umutoza wayitekerereje aya numutoza ahubwo ko bivanga ko yabwiye risk yafashe ngo yabwiwe ngo ngo kuramo umutefa umwata kudakina ushyire mu kina namakuru avuga ko ari ari amategeko yavuye ku buyobozi babwira ngo kuramo umwataka udakina musayese no ngo bashyire mu kina bitwa Charles Bat uretse ko n'iminota nk'itanu ya mbere niyo mpamvu nshaka kugira ngo mpite bihuza niyaganijoro uwitwa Charles Bat akinjiramo abenshi bahise babona ko hatangiye kuza none indi impact runaka ku mwataka ishobora gufasha mu busatirizi ariko afata umwanzuro Eseno yarafite yo gupressa ariko nyumva ari abadefenseri bose bigatuma pressing ikintu gufasha ikipe ya Bengazi nabo ari kiri gukina Bengazi nabo ari kiri gukina baravuga ati reka dushyemo none umwataka uri capable yo kuba yasko agafasha bana bawe n'abantu batakintu wibagirwa rero muri tu technique ndere cyese kiba aho gore y'onsport y'iki ntege yaganije ari kubigeraho nabyo ndabyemera uwitwaganijuru niho ruzingiye no match aho ngaho we yaje nyuma ariko hakimo yaje yaje minota 10 yaje nko kwa 63 rikada minota 57 nibwo n'impressoma yaba y'umuntu bita ganijuru abenshi baravuze bati bigenze bitu mutoza arabaza aravuga ngo ikipe ntikiri kutwakataka cyane reka mfate umwanzuro abantu babiri ba bashe nshiremo umuntu ko arano bavuga bati ese mugadamu katangiye kugaragaza udusinye tw'uko bayananiwe mu kuntu yabagiye gukina 11 babona havuye mu twaganijuru wari uri gukina neza kuganijuru numwe mu bantu bari bishe rura ruhanda yatumagira ku wa ariko numva yajemo umuntu ata 70 uri hafi naga 50 na kangaye 50 ni 50 51 ko twana nibajije tuti nimwe muri transparency mazi bahe hakirikare nibyo uze kureba neza hanyuma ikipe ya Lyon Sport batangira ahubwo gutangira kurwana no kudefanda uruhande rwo kwa bugingo bakimo kuko ikipe sibona occasion yanije gukinira imipira yayo yose batangira kujya kwicisha kwa bugingo bakimo kuko ni imipira myinshi yafashe nk'itatu ibiri nk'umuri wese itakaza ikina nabi sinzi mutabyibuka hari nk'ibiri bamupashe umupira ntabashe kugeraho yajya gucenga tele cross umupira ntibikunde birangira aho ngaho ikipe Lyon Sport isubira inyuma ubona ko ikipe ya Bengazi ibonye ubyo bukungira kuba yagerageza ikina yafashe risk iramwangira bira bibaho risk ibaho arukuruka igitego Ojera yashatse kwamurura ngo yice umuzamahari minota yanyu yo kutavuga cyangwa Hadamus minota yanyu imibare yari yayikozwe mutoza byo biza kumuhira nibyira nyina n'utuntu duto twanga ariko ukabona ko atari ikibazo cy'umutoza none se umutoza ntabwo yapanga ngo namenye ko umukinyeza kwamurura kuri umukinyi nka Ojera no dusanzwe tuzi ubuhanga bwo gutsinda uje debloka situation ukuramo ntabwo nkarara ntabwo byumvikana nta gihunga yaba afite ari umukinyi muto wabyumva ngo mukadamu niba ari makadamu abamubonye igitego cyari cyanutse kibaze n'icyakindi cyarandare ko rumwane kiracya arya ndo akira igitego ku munota wanyu ni muhadamu ku munota wanyu marangiye n'ukura nkara abantu ariko ariho yani save y'umuzamu n'ubwirite yo gukira ati bihari koko umuzamu yarasohotse ya muzamu yakinyeye umuzamu yarasohotse nka bira bya Martinez rero soboka ka ntabwo ari abazamu bahora basohoka ni muri kamera yawe kandi nkubwira ko Coleman yakirase cyabashobora kuba igikombe cy'isi yego umuzamu yasohotse neza Martinez yatsinda ko Coleman rwitayinjira amateka magari oya ariko bitse mugira umusore cyane uri mugira umusore ufashaka kutazamu biriya bi credibility ikomeye umugardie kumugarira batiye usko bana beserebira ira save wese rebe nk'igitego sinzi mu tarebonye nyine usko bari serebira bikomeye cyane abataramu babiri kugira ngo umukinya aza ashobora kwihanika gere hejo ku gasongero arashobora gukora akantu kamwose nk'icyo gitego burakora umuntu ashobora kuzabaho ubuzima bwe bwose akarinda busoza atabonye ahantu yatuma abafaransa begukana igikombe ari we wenyine ubigizemo uruhare rwa nyuma nk'ijambo nyamukuru rya nyuma agategereza imyaka igashira indi gataha naha rero jyewe mu katama zakine ariko haranaho narimbona yarakenewe cyane kurusha ibindi bihe byasimira azakenerwa iminota ni ya nyuma igitego umuzamu yasohotse nyine gusohoka ni bisanzwe ku muzamu kuki yasohotse rero umugitamu ntagomba kugaragariza ikinyuranyo murakarabye witwa muhadamu shengereje no guserebura abona baro yarambabaje ndimo ndadownloading indirimbo ya reyo ngo tuzikine
igomba gukubitwa mu kantu. Eh. Oya, ramplace mazo zakozwe ntago zarizo ya mbere iyo ngiyo yavuga. Amerika umubwire impamvu zitarizo. Yabi ya Charles Barry ntago nyemera ko ntuzi ari makina neza muri cyo gihe. Musaye se nushaka igitego. Ushaka igitego biri direct. Biri direct. Charles Barry n'ikibazo. Se ndi yari yabonye politique zingaheze. Oya, ntuza Charles Barry aranazikirea. Charles Barry aya muri karite zo gushaka igitego Charles Barry. Ese no gufasha mu gihe umva kukeneye. None se ntago Rayon Sport kuvaho Charles Barry agiremo yabonye uretse zera ukazi yabonye nota ya nyuma ntiyatangiye kwa menace nuko abantu batabyire. Reka ngubwire ibintu byabaye. Oya. Menace yatangiye kuzaganijura kiva mu kibuga. Ake kesto yaganijuru. Yo nyine. Ntuza ramplace menace kuyishereyo yaganijuru ubugingo ake. Ruvumbo akiri muri 70. Ikintu cyabaye. Ikintu bose bararake baranagiye. Ikintu cyabaye. Ruvumbo n'umuntu asanzwe akina 70. Akamusimbuza ariko umutoza yaravuze ati sindi bumukuremo nta wamenya n'umukinyi mukuru yankorera ka yari akigenda andi makuru namenye andi makuru uyu mutipe witwa uyu Rashid Kalisa muri hafite mu garabwiye ngo arumva afite akantu k'agatando arabwiye ati ariko nta ninza kumva bikabije ndaza kubabwira mu mvanemo nuvuga iminota yagombye kuba amuvanamo ko umutoza yatinze gusimbuza icyo gihe yari byize mu minota atangiye ngo kubara icyo bita penalty ko zishobora kuza kubaho kuko azikwitwa Rashid Kalisa ariwe muntu uzi gutera penalty n'itwa Ruvumbu kurusha abandi mu ikipe ya Rayon Sport aravuga ati ntabwo ndibuze kumuvanamo ndibuze kumukina kuma penalty afata risk avanamo itwa Runa Musa Majara bitewe nuko yari kugira penalty none umutoza dore nahanga ntuza yaramaze kumukandagira ntuza musese naha dore nahanga yamuvanye muri match witoganijuru kumuvana muri match niho ruzingiye nabwo ari ruzingiye shako no kutegera none se kanijuru ruzingiye kandi match ya mbere ni ari yo ari ikibazo ariko this time reba kuno match arameze numwe mu bade uretse action se hari action ari ya kimwe kanijuru so mu defense se none se ariko bigeze batsindwa bareyo naho kanijuru oya ariko nuza nuza kwataka rasisi yari yatanze yo kwataka akimu yarafashije agiye aya ntacyo yafashe akimu go offensive mu yarakoze kibazo gihari cyagikomeye ariyo sport abakimere nabo bari batangiye a defender neza akanataka neza meme ruvumbo kwitemera ko yaka kwiye yaravuye mako nta kintu yaragifasha muri defense ruvumbo sima sho kumva umutoza yaramukuye yenda mwumva sikese ya penalty sikese ya penalty ruvumbo ni umuntu end time sho kugutanyira pass ya nyuma ahubwo ruvumbo kare se rashid ko rufite manu Kora shiri yanani yapase yanyuma umuntu atakigenda. Ubera kigenda mu 2022 yambe. Nuko buri ano kimwe ubonye kuri kipatanye gukera nuko na yabaye intuza. Mu 2022 yanyuma yari kubona igitego kuri Rayon Sport yari kigenda. Oya ahubwo imyaka nka ruje n'iki 3 yanyuma cyangwa 5. Akimara gushya mu Master Name Habre na bugingo akiri. Bakirira inze baro nkesha tukwaka imano zitavaho. Nakuzibuka? Eh ibyo byo ndanarazibonye. Ariko nuko rafashe yeske kwataka. Ubundi hariya. Bo barafashe yeske yo kwataka. Ubundi hariya. Rayon Sport yashyira indi minota nk'itanu nuko kwimara kuri iki gitego ibyo bibiri igenderaho biriya tutabari bakina bari kudefana ibintu tudefana wabyemera wabihakana Zerifani yagaragaje ubuhanga uyu munsi Rayon Sport irakina ukabona ibyo iri gukina naho bigana igahusha ibitego byabazwe koko ibyemezo byinshi none atanumvikanaho n'abasifuzi si umuswa n'umutoza mwiza ariko n'umutoza utagirwa inama Haka sina amazi iki nidushakaga mugira inama ariko umutoza n'ese kugira abantu wese ngombwira umuntu mugira inama kayanga Muri mugira rayanga. Oya oba bikunese ni. Ngombwira undi nyine. Abakinyi ndetse n'abatoza ndetse n'abantu bakorana. Abatoza mugira. Zerifani ari ku Rayon Sport turi kubona. Hano mu Rwanda mbwira ikipe yahagarara imbere kanya tuvugana. Nonese nonese ifite amanota yose muri champion. Mbwira aje nagorera bya amanota yose muri champion. Nonese amakaju ni bisanzwe nuko na Peri yatsinganye na Marine. Ibyo ni bi champion ntago ushaka kumaximiza ntago bikunze kubaho. Ariko arakina umupira umuntu wese atinya abona ko yitegeza. Oya ariko rero ikibazo aya. Reje. Nawe ira match. Ira match. Ni yagomaga naga bari bakomeye cyane. Yagomba gukora ibirenze. Makuru kuri birenze n'ibyo Zerifani ukuvuga ngo nawe se match ikomeye si ureba umuntu kandi turimo tubaga yagomba gukora ubushobozi hari ikintu mbona ariko ubwo yigishirwa tubye gutera tackle zibaye hari ikintu mbona none se tya umuntu gukora Abdul Somo kora amahano za mateko n'izo muvuye mu gituko yatuse afite mu gutera tackle y'umupira utavahuri oya umva ariko niyo bitaga ku makuru uramo sikore sinitego n'umu defenseur umuzo kuri match ya Barcelona ibyo ni ibintu bisanzwe ama team player akitsinda n'umu defenseur na mu defenseur uba udakora ikosa runaka oya twe turaje ejo zarenga match bari muri football hari detail hari detail wenda ziba zikaba zashakirwa inyito zikaba zashakirwa uko abantu bazi naho baza kubihengekera naho bazihengekera ibyo genda byemera hari amakuru arimo avugwa ngo Zerifani muri Libya ngo buruko bamaraga kuryama ninjoro yaragendaga ataza hagiye yes urabona nk'ubu reka ngo urugera nko muri match harahantu Serumogo yashatse guha umuzamu umupira
Donc yashatse nko kwitsinda biranga reka bari ko tuna gashatse kwitsinda yashatse pasa tabe yashatse yashatse guhumuzamu ariko cyari cyari ngombwa eh aho bitari ngombwa oyo batavuganye kubikora byo nta kibazo cyari kigiyemo kese nuko bira bintu nta pressure hari nta kintu ubihuje na polemike zari zihari imbere ya match nka kiriya gitego iyo kijyamo byari kugora gusobanurira abantu ko byabihumbi 20 bitatanzwe umuntu wese ari kugenda avuga ati Serumogo niwe babihaye yashyizemo igitego nyamara ni ibintu mu mupira bisanzwe bibaho urumva so icyo mbivugira ni iki ugiye muri details z'umukino hari mu byukuri hari ibyemezo hari ibyemezo Zerfane yagiye afata biri sispe sibyo ego ugiye muri nuza y'umukino si kimwamwe ni giye uteje ikibazo nari mbizi ko ngiye guteza ikibazo oya gute iyo debate yigemo nyuma oya ni ngiye kumwereka bya mbere ya match ariko mubwira ko ngiye ntemera nange ntabyemera urumva yego abakinyese babaganirije sibyo aho kuryama mu baganiriza oya nacyo komeza ariko karenza avuga cyane nabwo ati mu defend mugume dukore block mugume inyuma aho bakaza bakagutsinda sibyo ariko wabonaga rwose yataka yaratungwa kubita igitego match gitangira ariko wabonaga pe yataka ibindi byemezo rero bitaje bivugaho rumwe kuko nka mitima ngo yashatse mitima ngo match irangiye agiye muri vestiaire kubita ibintu byose abakinyi benshi bari barakaye bakura hari bivuga ko umutoza dukuyemo abagande banga gutegereza umutoza bitima niwe ko bakuyemo yarageze imbere z'amakanirwa guhereza ugera ku mukino ubanza nari mpari ariko z'abantu kutibe abagire bakwiye naga imitima wenyine n'abakinyi bose bivugwa ko bategereje koca bamwe barabati baragenda abandi banga kutegereza abakinyi bose nta numwe wumvikana n'umutoza ko mata bare bahise bafata ibikapu barasoma banga kumva icyo umutoza umunsi mbwira nkwere ku buryo mitima ariwe wakuye muri sport yarazamutse kuri counter attack kuko oya n'umwe ni umudefense yabibaho anerwa kumuhera kandi oya n'umudefense yagaruka do nyine kugera hari habyo bwa byo yari explore kuko ntago nta ni sore uko siwe sore uko none se ni umuntu wewe uyu munsi uyu munsi ntamubaze nk'ikintu sport yagombye kuvamo nk'ikipe bakabyemera bakabyemera bose ariko nacyo barahuriza uyu munsi kuvuga ngo abakinnyi ngo bavuze gutyo burwa tubyira ati nyukagira icyo avuga ngo umutoza bakuyemo yakoze iki se ariko nacyo ariko ibyo ngivyo nibiba birinda no muri bo ahubwo twe nuko na tuvuga ibyo birinda Ako nawe amakuru yabeshera nta mukinyi ugeze uvuga ibyo bintu kuko abakinyi baratsinye n'amakuru ahari urumva iyo abantu bagishyushye mu mutwe batarakirwa bayo bone rwabonye ibintu yanditse bone ni umurwayi nta ndugari umusasa sibyo kuba muri Rayon Sports ahubwo oya Rayon Sports oya bari kwihanganira ibintu by'amatsinda n'abantu urumva ariko kubana na bagenzi barwana n'umutoza ngo byakire bibeho bije nka mbere ya mbere byose buri wese afite pase ukuntu afata ibintu byose ahubwo Zerifa niho mugaya niyirukane baringa agenda agiye gushaka ndarwana niyirukane abakinnyi bose aguma na Dorfe none se nimba rero nico Zerifa niwe agenda mbere kurwana ku murushe sibyo se wamugane Zerifa ni umutoza none se yeye muri kurwana ariko eme baramwingatoza ubu ngo muri sport reka nkwe nk'urugero wakoyigira inama ari nkayo nama ya nyuma wabwira ngo hite birukane batandatu oya oya bivuze se none ariko nitwabura arese ne umvaje arese ni gukora na rize uvuga ibyabaye oya oya umvaje umutoza ashobora kuba ari na mwiza hagati bwa dore yatanze finali ya champions league bakirana na Chelsea kubera amakosa ye ibyo ntibikuraho ko ari umutoza mwiza nubwo turi kuvuga nawe Zerifani yakoze amakosa kuri iriya match yaba ari mwiza ariko ayo makosa ayo makosa ntago bose dore icyo turashaka kuvuga ngo umutoza yakoze ikosa ntago ari kuvuga ngo yatanze match biratandukanye gukosa ni rya mupira tukubwiye ko nabikoze nta muntu utibeshya ari match ari ritaya duyitanze ngo anze gutanga mpaga ubwo koko ibintu byose biri umuntu usinze avuga ugize gutya avuga tubyakire bize koze ariko niwe wabibona atyo nawe ntiwamurenganye nonese kubera iki se yamurangampaga yesi yahitera ikipe kuza gukina hano match ebyiri ku kibuga cye bibaho ubundi harahandi wabibonye urugero na kipe mu Burundi yagiye gukina match ebyiri mu Misiri nonese ritaje yatewe impaga
kafira yanga none se ritade fite ubushobozi yamaga niyo gahunda yes bureke tego ego burahari ku ikipe ya sporo yashaka kongera mumve karenga impamvu atayita nawe nk'umuntu mumve tugende gake mumve mumve ko giye kubigenza twabigenje ku munsi weje oya umuntu arajya atanga igitekerezo cyo yapara oya wano muri amuntu uri kuvuga nta muntu uri kumva buri gitekerezo abantu ntago abantu bari kumva ibyo turi kuvuga umuntu atanga igitekerezo cyo hanyuma nawe ugikontrere kwanza ninge nandi gusoza narasiyo ya mat banza macho yoro irangije yaragiranye twaje muri penalty reka arangize reka imarangize hanyuma mubone kujya ko nundi twavugira nabo bikanya nacyo gena rindi kuvuga ko kubwanje mbona match yatangiye gupfa cyangwa se Rayon Sports yatangiye kugabanya imbaraga mu busatirizi ubwo umusore bita Ganijuru Eli wari kumetiriza ikipe defensively cyangwa se mu buryo bwo kugarira ndetse n'uburyo bw'ubusatirizi asotse mu kibuga akaza umukinnyi mwiza mu gusatira ari nabyo n'umutoza yatekereza akavuga ati ikipe ntago iri kwataka reka nyishyireho umukinnyi uri buze kuza gukora iyo menace biza kurangira biferinze bibaho umutoza gutekereza ramplasoma ntimuhire ikipe Bengals yasigaye iri gukina bigaragara ko iri kuvuga ngo twebwe turyame match irangira ubona ko bari tegereza nka penalty bafite icyo bari bizeye cyane cyane kuri penalty umutoza Yamene Zerifani amakuru avuga ko we yaravuze ati nimba ikipe igiye kugera ku minota 45 mbona nta gitego ndibuze kubona reka nkore ibishoboka byose nanjye ntekereze kuri penalty kuko nizo twize guhura n'iyo ntuza n'iyo siri n'iyo situation aho rero akantu gato imeze nk'iyo ngiyo kuri match ngo bakinye ingoma hari abakinye ngo bamwe mugikeje kuri penalty wabyo kuvuga yes hari ahantu naho umunenga kuri icyo kintu Adolf afite ntoza record yo kutafata penalty sinzi impamvu nyina tatije kuza kumusimbuza gusa ariko kugeza ubu ngubu akubwira ko muzamu yemera kuri penalty kurusha abandi ni Tamare ariko aho kandi Tamare ntihere muri fedo match ndiye ndanze turi bagaruka bareka mvuge sibyo umuntu bita ruvumbu ibyo icyamubabaje match ijya kurangira yagiye kureba umutoza amubwiye ati kuramo Adolphe uko nanye urabizi ko umwitozo ngo ntazi gufata aramurusha gufata yana zifashe mu misiri ngo afashe penalty ebyiri buryo boneri amurusha gufata cyage si ya match se ya match Rwanda rwakine na 20 ya misiri oya na boneri we yamubwiye ngo rinishyushye uraza vumba aramubwiye ati shyiramo boneri ati dufashe shyiramo boneri urumva umutoza arabyanga arekeramo Adolphe icyakabiri kuri penalty Ogera yasabye penalty ya mbere urumva ubira byari kugenda ati ma penalty ya mbere hagati ya Ogera Ruvumbu na Youssef nindo tari gutera penalty Ogera bombi harimo babiri Ogera atungurwa nuko aho ugatana mushyize mu bari bute ugomba gutera ya gatanu ni Ruvumbu ruvuga ngo Youssef na Ogera n'abari bari babahaye eh ahita mukura ahubwo numva te none se yasi ikintu cyari cyarababaje azana master ikintu cyari oya urumva match y'ingoma ngo match y'ingoma nicyo kintu yavuze ngo ngwasezera ikipe twa Kigali cyaje muri cya gikombe cya Made in Rwanda cya BNB cya BNB numva saving cup abantu bamutere penalty ngo niwe abantu yari yize ngo no mu myitozo ngo kuburyo ngo rebo abantu babona gasa nkurambirije ko bamutere ama penalty kuba afite background ngo atekereze none ndari kintu cyabaye Rashidi bera Rashidi match mwarabonye ko igice cy'akabiri nko ku minota 80 ntago arakigenda hano none ateye baro atera shot byafata igubona ko ari ukunanirwa hano bari biteza ahubwo ko yatera yumva ngo tandisa nkiyongiye kugaruka mira murya arayipasa araba ntago nayitera amuha penalty bera umuntu utarashidi agiye gutera penalty afite ako kantu kadure umutoza ngo niwe muntu uriya ngo nizere kurusha ndarufu muri gorofu mageze itera muri match ngo yizere kwitwa Rashid Kariza ari we muntu wamutera penalty bwa mbere oya nubushize niwe yiteye ni iyi match ni ku match ya Apr ya derby niwe ateye penalty kuri derby Rashid niwe se mukomvekera bavuga ati uyu muntu azi gutera penalty no no bivugwa ko mu kujya gukora na pressoma yaravuze ati ngiye gufata risk ndasiga muri Rashid ubwo mbona niba dukubita counter attack ushobora kudutsinda mvane Maruna Musa mvanemo na Axe yose nkemo Nsabimana uzi gutera penalty na master expert ngo mugutera penalty. Urumva expert. Yizitese. Master umuntu muzi ate penalty mu Rwanda. Kuko hari nibintu bisubiza amazi. Match kimara kurangira umwarabu yabaye nk'uncelebrate. Baragwaje na penalty. Ari uzi gutera penalty. Ntahanga nikiri abirusha ba master. Mitima nanye nzi kazi te. Mitima zi gutera penalty. None se byagenze gute? Kwa impamvu barayite. Impamvu barayite sinzi mutarebonye. Impamvu razi gutera penalty. Yaje no kumusuhuza. None sasa aragenda muri kuri bana tucamwe ati nkawe wanga kunsuhuza bigenze bite? Basa nkaho bashyamiranyemo. Baramwira ati nta kibazo mu birangiza mbakimara gusifura ko match irangiye witwa Boneri ntiyongeye kureba mu kibuga yaravuze ati umutoza yanze kunshyiramo ashyizemo Adolphe Adolphe ni dojiya kuri penalty ntashaka kuyisavinga birazwi ibyo urumva ubwo ikipe arayigabye
mu kujya gutora uwitwa Jera arabwiye ati ngiye biramutse bikunda ndashaka yuko aba bantu na abantu banzi barantinya murabizi n'iki byose no mu bintu banariza ubona ko bankira abantu babiri reka mba kubite penalty nabi bica mu mutwe ya mbere umutoza ati buretse atahubwo iyo ni impamvu ikomeye ndaza kukubwira impamvu atavuga ati Kalisa Rashid penalty ya mbere iya kabiri uwitwa Master abantu bati ntago bishoboka bati ndakora ibyo nkora uwitwa Badara avuga ati ndamuzi umuntu twarabanye uramutoza wungirije ati ndamuzi twarabanye umureke bitaza kuba bibi abateretseho Master iya gatatu bateretseho umutara mubita ni Nsabimana Aimable iya kane kwita Charles Bale iya gatanu agomba guterwa n'uwitwa Ruvumba abwira Adolphe ati ndakwizeye Adolphe aramwira ati ebyiri ngizi ndazifite ndazigukuramo ntugire ikibazo bafata Adolphe amara iminota itatu cyangwa ine bamwereka analyse bari barakoze kuri bona matipano batera penalty bamwereka yuko 80% kwijana ikipe ya Bengazi penalty zayo basitera analyse ahubwo bari bafite video bamweretse uruhande bari bafite video y'imyitozo ya nyuma y'inyamirambo yayirakije sporto sinzi abayobozi bahano babafashije gufata video y'imyitozo hari umuntu nzi imyitozo yose bakoze barayifashije yakoraga deal yakoraga cope yo kubahereza amashusho bafashe amashusho nazazi nizo kuruyenze yaniyo kuruye ya myitozo umutaramu yabaga hari afite telefone agafatana bari nubari barakoze bishoboka byose none ikintu cyabaye babwira Adolphe ati ikipe abantu benshi bagiye gutera batera ahantu hamwe urumva wowe ugerageze wowe ukora ibishoboka uje kuri uruhande ugerageze kuri uruhande ni said bazaze kutwereka amapenalty kwa repenalty kuko eshatu ya kuri penalty eshatu bateye ahantu ariko kuboko kwe kurwaye no kwiburyo niho bateye rero niho ntiyajyagayo niho bateye uko imwe bateye hepfo yagiye bana Rashid we hanga yateye barona ntago yari fit pe bana ya mbere yo hepfo yari kuri ariko banze uhagarika subira inyuma kwiyarashije uhagarika icyambere nibaza umutsifuza hagarara hari hantu bagiye gutera penalty nange yarantunguye bari mu shote baro hubwo yahagararaga mu izamu ntagusonga kuri mu yakoze ibara ko ntagusonga kuri mu ahubwo ni matuma babona gutera ko ntagusonga kuko hano hantu hari umuntu uyobaka uhatera ntago bibaho ibi samugana ndi yashakaga iki yagira ngo arebe iki ana uruhande rw'epfo bari bamubwiye yararukurikiye ni ruriya eh None sasa icyaba ramasha nawe yashatsaga kwica umuntu. Urana ko basabwiye ati uruhande rw'umusaza rurwaye n'urwa rugo. Adolphe ntiri buze kubasha kujya kubera afite akaboko ari gutinyisha. Asigaye bamutera kuri side yandi ya ruguru yose baramubwiye. Adolphe ravuga witwa ntuza bonera asigaye ati nta handi handi buze kongera kureba. Do witwa Nsabimana yambwiye ati ibuka uruhande bakubwiye n'urwa ruguru. Ya. Zasigiye zigeze. Ariko twemeranye ko Zelfan yakoze ibara muri shwa zo gutera penalty. Yarafite abantu byibura gushoka ufite umutwe nibyo. Yusef nibyo. Yarafite abantu. Yusef n'umuntu bita Ruvumbu umwe agomba gutera penalty ya mbere kwanza. Aya ni umutekinisiye ko turiste rigega zitera no muri leo. Basa ntabwo yitejeje ubundi mu ishango rya herukagara. Ariko yateje penalty nziza. Ya niryo mu Rwanda. Tendi nyine. Rwanda samasamu aba yahindutse. Baro iba yisa. Oya. Mutwe oya. Ntabwo match zingana mu mutwereje. Penalty irimo mu mutwe kwanza. Ruvumbu uretse gatoya. Ko Ruvumbu yateye penalty muri match ibanza muri match nkingi ari umuntu ufite experience kuko atari wayitanga kuko itanga ni itanga igihe nyuma bari bamupanze n'ubundi ariko iyo mbere ubu ni ifite ikivuze ni ituma abandi bajyamo yamenye atera kapitene uriya mu kapitene waratsinze ubonye amakuru tubigira mu ruhare buri gihe ikintu kiraba buke misere tukamushakisha abantu bakabitekinika bakabihuza kugira ngo bagaragaze uburyo oya ariko sereje umuntu yaniniriza amace gute wowe iyo mace abaye nawe turiwe kubivuga umuntu azagereka kubivuga umuntu yatera penalty yabapangwa gutera penalty ya nyuma ni icyaha umva oya si icyaha Yesi cyane. Ntabwo uzaga kwanaliza bitandatu. Nibi bya kimwe kimwe na penalty se nabyo tubuza kubyandika. Nyine ibi mwabyaneza simbi hakanya. Ariko ubundi bateye penalty mu myitozo zikajyamo akayitera mu shingo rya BNB. Kari mu gihe cyaje. Ariko ubu bwo rwambira rayiteye. No mwirutse no cyagiye kwitera mu shingo rya BNB adasanzwe yitera. Bari bavuyemo bano bose bari bavuyemo bari babasimbura. Bari babasimbura. Ayitereye. Ayitereye yarayinjize nyine. Reka nkubwire ariko reje icyo gihe kuko ari batarimo uhita ugaruka kuri ba first penalty kazi bawe. Ogera amaze Oya mugarukira zerekane. Ubiyambere ya Kalisa Rashid ndabyumva. Eh yo nakibazo. Ariko se mugarukira. Kalisa eh
biba bisaba experience yo hejuru ya baruvumbu kugira ngo yitere Zidane yaraje atera penalty Panenka mwiza muri mu finali igikombe cy'isampe urumva bisaba umuntu washize ibinya cyane kandi wiyaminiya yego cyane urumva abo ngabo ni abo ni baruvumbu mutwerera mu mutwe uvumbu yaza ka penalty wa mbere bareba nibyo nabonye naze mbona ntuzo abivuga no ya documentaire ya Benitez giye Liverpool twara Champions League bo baraje baramwisabira ati duhepe ngiye ma penalty ngo yarafite abantu barindwi bose bisubiye penalty ati nacyo ngiye ndashaka ya kabiri uwo muntu wiyaminiya ni witsinda ko penalty ubundi ntago igoye normal kuko na uri ureba izamu ufite nozo utetse umupira hasigira kuba witeguye neza mu mutwe umutwe umeze neza uri umutekinisiye ushaka gushyira umupira washira umukinyi wa kiyo umukinyi wa gorilla je harase penalty adeanya adeshola adeaga adeshola johnson ariko umuntu wese yarabonye ko agiye kuyirata ninki byarasibi yarasida no wese muri stade bari babinyujeho fati yavuyemo ari nagera ku mupira akigira gucya akizunguza amacanise yamacani ni se na mujya Simon za zageza kwirata mu Butaliyani noza yaraje abyina batinyo gitangoniza za dance ziri aya noza ari macanise na Monaco yandi baragone yarasiperete byaje kwitera bakavuga bati bakavuga mbere yo kwitera ku matara bagatu kuntu bihagaze umunyeza mutayari yarangije kumufataho nuza odesi yaranje kumutera ubwoba agahita nayihusha bikarangira yarakoze Zidane ari yahushije n'ibyo kujyanagana muri ari demi finale Zidane atarapaneka ni finale komare ni finale cyo cyo n'abaperensi bufone cyo cyambere yakubise muza ukubita poto ryamo uragaruka na bora kuri kosa tsiriyari aho guca icyo yitiranya ni Zidane yitiye mu mukino muri match nuza ni 13 yaze gite poto yarahari yari yahaye yabonye ruje
ni finali 2-6 finali shaira yarambaje nende bifana mu Faransa ngo ndakumahitamo muzamu ho ajajinga kuko muzamu nawe reje muzamu umunyezamu ufata penalty yasiwe nagahitamare ukuvuga ngo hari urushundi ako boner ararusha icyo tuzi Adolphe cyambere afite handicap yuko afite akaboko kamwe kadakora kandi hari ntabwo gukora cyeneza n'ese ni kareka ziri n'ese n'ubona ko kari gahambire rero ni kuvuga ngo karakora ariko ntabwo gakora kiza ngo kajyamira ntabwo ari safatiraho ngo icyo cyose kitagafatira ari risk utafata kuko ara nyine bure no gukoresha me opposite ntere kwikoresha urumva urumva rero cyane urahita ubyumva nimba akabo kanje karwaye gukoresha me opposite ariko n'ubaro ikubita kandi ari ko se bari cyazerifana cyabari cyo muganga nibarazanye mu kibuga oya hari muri match muri match ni muzima arabarusha ariko hari ugiye guterwa match 5 ubwo mu kora se ariko vaba mu rugero ufite se 5 ubwo mu kora se nje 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 akita vama namo zamo bose akicira mu kuzaka cyane rwose kuko zika nubuze kumufata muri penalty ubwo ubyibura aho nga ako oya ntacyo reka twemeranye ko zeri fast wasiyo aho ushigitego hakiri ariko nuko yari hari akabasha no kuyikina igikoreka ko ari umukinnyi yikina nake hari nayo ama perdi baragiye akoragaragaza ko ari umukinnyi nini oya wahagera ute se ndavuga ntabwo wahagera ntabwo wahagera wahagera ute ariko agize ngo deplacement na zone icyo gifite niba bimenye ko hari eh baba bagufashe wowe ntiwamenye ko wana gukora mbonye poto ya Rashid nkabona hari ibintu byabaye muri match ari byose bigaragaza ko Rayon Sports yagombye kuba yatsinze ni ya match bigitego byinshi niho nahitangiye gutinyira ariko ibya poto ntibabivuga reje nyine ni kikwereka amahirwe nicyo nshaka kwerekana Zerifani yakoze imibare ye yose imugendekera urebye mu kibuga niho ntabwo ari mujye gutera atakira ngo tubyaye Rayon Sports cyangwa igitego cy'Ogera hari Ogera ntakubeshye numvaga ari umuzamu agiye kwica umuzamu basi ya abantu bose babonaga Barifile byarangiye Ogera ni umuntu utajya uzuyaza mu bintu nk'ibyo ariko biranga aya imanche bisa nkaho byari byanze amahirwe make cyane ku Rwanda rw'ikipe ubundi mibare yapfiriye neza urakoze gutangira ku gitego ku masogonda ku masogonda ariko niyo yari game plan yabo babonaga ko bavuga ati tugishake hakiri kare byimuze ariko by'amasogonda n'abamanya utabitekereza oya ya masogonda nyine urakina wagira amahirwe ukakibona kare kikaza ese ubundi ndi wari utanze umupira oya unanga umupira bari bamaze kunaga barawukinye urarenga barawunaga bahita bakora cross kwa efuri kuri masogonda 40 ingahe ibyo byose babiba ibyo byose bintu sinaguzi nk'amagaje ate passe half 8 bagacenga n'umuzamu masogonda 21 batsinda masogonda ni menshi rije ariko dore cyikina abanyaribia wenda tuyishyize abanyaribia bari bagendesheje umusifuzi yarabibye mu gice cya mbere ubwo eh we yarabibye ariko nabo bakoze akantu ko bukuru ariko nabo bamukore mu bingwa eh mitigeze geraho buri kanya oya oya muri half time kumukubita baramufata muri half time baje ari nk'abarindwi bose ariko n'uko kicama kicye baramubwira bati yanagihaye ruje nawe eh ese yatanze mu naruje ebyiri manchi igana ku musoro kibuga rito uje bice kuri banetoje yabo kubise ruje umukinyi nura mutarama yabo kubise ruje arabwira ati mugende nawe uziko bwari ubusahuzi ariko ntureba icyo bita kumenya gutera penalty nka Sabimana ze gutera penalty subona se katari kubahatisha bibi bihe Suze nyuma mefure basaba uyu ni ndesute wombuye musombonye nini oya do reba iyi penalty yateretse iyi niyo penalty iteye neza kurusha izindi zose utwe nsa imana imabura yateye penalty nyine nk'umuntu uzi gutera penalty ikaba tipe ariko reba nk'iyi yari kuvamo mana hari zari kuvamo third shot ni wango ni bahura man ni bahura ureba ko arundi batera shot oya hari ikintu bavuga ngo birabura turemanye cya makanika na Sadio Mane ko zitera mugari na Mane ni umuntu ntizera wa mbere ku isi kuri penalty na ntago bazi kuzitera birabura benshi abirabura bazi gutera sana nibanga ni bake bazi kuzitera no twa Simon ariko azi gutera penalty none se ubetinze tuvuge ubonye mwirabura agiye gutera penalty n'umuzungu kuvuga ngo ninde uri buyirate muri rega n'ubutekinisiye bye ntabwo bitinkana tekinike nizi yaga nizi ingana nyine kimwe nuko umuntu ugiye gutera penalty umwe ari umugoshe undi akinisha ndye ntago amahirwe kugeza tsinda ziba zingana buryo umuntu w'imoso niwe ufite amahirwe menshi yo gutsinda Sa karenze wo rutaraje cyo vuga rero kuri no match tugahija. Je kuri iyi match rero ndavuga nubundi nkuko nejo twabikoze je mvuga kuri buri ruhande. Mvuga ku bakinyi, nkavuga ku bayobozi, nkavuga no kubatoza. Bajyane ho rero na Carlsberg tuyinywa Footbet akadomo ranawa ababetinga kuri internet dutsindira ama miliyoni mu munsi ari champions league. Ese ari kumara yo yanjye kwetsinda neza. Nzera iriye. Oya ya ni Chelsea na tan na Liverpool. Chelsea warayivuze. Na FC Bag has half time wa mvuze yari. Abana bahate Ditos. FC Bag. Yari ko za half time. Abana muhate kandi ji yasane mu gakombe. Troisa na Top Milk imera neza cyane. Ubundi mwibuke kwizigamira muteganya hamwe na Radiant yacu mukanda kanyenyeri 5-3 turi mu rwego nsasoro amabwiriza sawaro bamugane wa mutanga zaje yaragaragaye manana yo tsinda bakipe imwe yitwa Burnley gutsinda Luton kwa Luton kandi
Banri kubera imbwa bari n'icyo bitana ngiye niyo ntanze ni championnat ni championnat ni kirarane eh karenze rero yagiye kutubwira no match mu mfuruka nyinshi mu mfuruka zose kubakinyi nibaza ko kuri squad Rayon Sport ifite giye kubwange mbona baragerageje uko bashoboye barakinye pe ikipe ya Bengazi uretse ko wenda akenshi iyo wakiniye mu rugo wakaba bifite amahirwe menshi yo kuba ukomeza uburi imbere y'abafana niyo baba badahariye ariko uri muri mu rugo ku kibuga cyawe witorezaho niyo mwarabonye ibaruwa ya Bengazi yanditse yanenze cyane icyemezo cyo gukinira ku kibuga cya Rayon Sport match zombi buriwe yo kubwa wenda aravuga ati okay wenda bari kutwema bari kuduhanisha gukinira mu rugo birumvikana ariko match ebyiri zo zose ku kibuga kimwe ndiye bavuga bati mujye nkihuye cyangwa mujye handi Rayon Sport oya cyangwa wenda no mu baturanyi wenda byari kugira sense ariko kugushyira ku kibuga ikipe kiniraho match ngo hakinire match ebyiri ubuhaye avantage adversaire birumvikana so mu byukuri rero yari ifite amahirwe kuri iyi mikino yombi ariko ntago byakunze rwose tuvugisha kuri ku rwego rw'abakinnyi Rayon Sport ifite ibyo bakoze nge mbona nta mukinnyi navuga ngo ari fatif kuri izi match baragerageje ibyo bari bashoboye aho ntemera wenda ni kuri coaching staff bari byemezo yewe ntemeranyije n'umutoza hari shua nabonaga zakagenza ukundi yaba mu mukino nyirizina yaba muri penalty ngewe sinumva ukuntu waba ufite Charles Bale maji yose umushyizemo yo gutsindira ukamwicaza ngo uzanye Senu umaze watweretse urwego rwe kandi byitwa kugiye kwata kutagiye kudefa ukeneye gutsinda Bale ntabwo ajye mu kibuga adatsinze cyangwa nakorogana ubone nyine ushobora no kumunenga umuntu uti ntakora oya afite karite zose yarakoraga match ya kinyi ugarura utesenu kumubanza mu match zombi ufite bare yaho simbyemera kandi genemera ko umukinnyi umwe gusa ikosa gusa rimwe rya Froge ryo gushyira Bosco ku ruhande cyangwa gushyira Ramazane hagati ritsindisha ikipe ku bwanjye umutoza yakoze amakosa match ijya kurangira batishyiramo Boneri ameze neza yagwa impande zombi yasanzwe kuramo penalty atishwi shoza abakinyi wapi ibyo byose ni ibintu byerekezaga nyine mu gutakaza abafana ba Rayon Sport vraiment sinzi icyo nababwira kuva mbayeho iriya nari ntarabibona nibyo situation yari isobanuye byinshi turabona ikipe ya hano yakiniye match retour hano mpuzamahanga iri buyijyane mu matsinda ngo turebe uko izindi kipe zibyitwaramo ariko vraiment Rayon Sport yari top uretse kujya ku bwanjye nenga Ferwafa ntago biriya bintu bibaho ntago bagomba kubyemera ko Rayon Sport yinjiriza abantu nibara nikosa kuko control y'abari abantu simpamye ko yari yo iriya stade yari uva packed yari abarengaho nibinjiye iriya stade yarimo abantu barenze abagomba kujyamo byo ngo byagezeho cyo kuri gunabihakana oya bitse n'abari amatike yagurishijwe yararenze cyane hari nabasubiye batashoboye kwinjira oya hari oya ariko hari n'umuntu watubwiye iki ndimo nkubwiye Ferwafa yabonye ko batike baye menshi ariko bategeka ko umubare wo kwinjira n'ushyiramo bazafunga ariko ibyo ntabwo ariko oya n'abinjiye bari benshi oya pana hari insta yabaye ahubwo twe tutanabonye nubonye bavuga ngo byagezeho nyine bafunze ko abantu binjiye barangiye abantu ngo basunika urugi basunika n'umupolisi barinjira ngo injenge nk'abantu barenga igihumbi basunitse umuryango sikimara umuryango reka nimba ari uw'inyuma hari hafi no kwatoma
Oya, oya, umuryango umwe muri inzira ibiri irimo bafite amatike bavuga ngo nta muntu nibwongere kwinjira. Ubahita basunika barinjye yeje nk'abantu 500. Muri ufite ibyemezo mu ntoki zawe. Wacu ugomba urukiko wari urimo rwose. Nibyo Rayon Sports. Urabona ngo ari nabantu, usko bari abantu bakomerekeye. Hari abantu bagiye muri ambulance. Sare impamvu genya shyigikiye. Ngiye nabwo ari amakosa yereyo. Na makosa ya Ferwafa. Reka ntacyo tugite. Ferwafa ni biriya company ikora nabi. Ikora nabi. Yiba makiki. Ngwa muryango kuri umuryango kuri Baobab. Ferwafa niyo bahaye ko se ko nabonye abantu binjiriye yakabaye ariko bahe ari abajya kuhinjira n'abantu bari barimo yabana ngo nyine makubise rero umuryango bari darinjira nabanze kore yo yabona amafaranga ariko kirya cyemezo cyari gipfuye cyo guha uburenganzira ikipe ngo girite ngo nuko amace yayo yego kwa muganda yashogaga kwicuza ari amace yagaragaje mu bikosora cyane yagaragaje ko ari mu bujura bwo bitwaje ntabwo rero ntabwo wenda miliyoni nka 20 zarenze cyangwa 16 zero ingore n'urugero ndabyemera ikibazo ndabyemera ko nta gukosoza ikosa irindi ariko yakosa ari muri risque none kwa muganda amakosa amwe aba kugiranga muri ke ibintu uko byakoraga bizakugira aho nemeranya na Karenzi nawo nk'ikipe iravuga iti tujye bonye amahirwe yo kwishyuza reka twemeze yo kuboya bishyuje kupaka kuko hari abantu bagiye muri ambulance mon cher hari abantu batwaye kwa muganga icyo gihe kuhera iyo mivundo ngo ambulance zakuze inshuro ebyiri kuko hari abagore bari birimo bikubise hasi babagenda hejuru ni ukuvuga rero iyo yari ntuzi ari risk yari ibaye turemeranya twese kuri iriya kampani kiba kwa bari ukujyanye no kwinjiza ntabwo byaba ari ikibazo cy'umuntu bari benshi no abantu babasubizayo tureka mbaho urugero ko tujye ahantu wende mukuri igihugu ari turi benshi ko tutavundana kuri tutavundana se umunsi butare baturuge n'ubundi si federasiyo yakoraga ibyo nibyo haya ariko se twarabishimise ikibazo ni kimyinjirize kandi ari abantu bashinzwe ibyo bintu za security bakora ku butare baturuge isura byiri bafata umwanzuro wo kuzabishyuriza hirya no hino cy'indege yewe si ndenganya rero nanjye wampuga uburenganzira nakwishyuza unlimited sinahagarika wamara kwishyuza ariko si wujya kwishyuza n'urizo wishyuza abantu barengeje umubare wa stade oya icyo giye bigenze gutyo bamwe basubira iyo defanda iriya company niba ikora amakosa byarakaraga kontra na Ferwafa sibyo yakabaye ayo makosa afite uko akosora ariko n'ushobora guha abantu kuko zira system ziriya company zifite umubare uri limite n'abana ariko byari birebire kurenza iyo stade binjira muri stade system ya Rayon Sports ni nakanyenyeri nkuko wishyura oya kuri boutique cyangwa na tike zishira mu kazibura ahubwo karenzi n'icyo dukuze nubuka ko nize kubwira imibare abantu bari sport bavuga muri stade bajyamo ko ari 10,000 nuko ngo ni 70,000 ahubwo amatike ya federation ashaka kugurisha tike z'ibihumbi 70 mu gusa hanyuma Rayon Sports yagurishije 10,000 ko bazi ko matches zabo zimwe na zimwe ari gihe 10,000 bigeze bigeramo urumva aho ikibazo suko akaraka nyenyeri kataba limite uko waguraga iti tukabona VIP zavuyemo uko n'izindi zavuyemo match ajye gutangira zose zashize ubwo bagurisha amatike ahwanye n'umubare ujya muri stade wo bazi bandese ko ari wo uri official wetubwiye bagurisha bazi bandi agura ajya asanzwe ajya muri stade bomba sha kuba aragurisha amatike kuri narabye kuko wenda ferwa fisanzwe gurisha amatike 2000 ntabwo yemewe rero gurisha amatike 2000 abantu bakagwa ku muryango ferwa fa nizo umubare wayo uri kuri stade bagiye bagwa ku muryango ariko ibyo kuvuga ngo niba hari amakosa yabaye ngo niko kukubwira ngo hari umuntu wagendaga buhoro akora accident ngo rune nishaka nziruka n'ubundi nkora accident ngo nta kibazo oya birahuye niba ngo amakosa yabaye ikibazo gihari niba Rayon Sports yagurisha amatike menshi ubwo byo ni ikibazo uzavuga ngo ngayizi ntabwo Rayon Sports ifite stade ntabwo yagenda abantu bajya muri stade ntayifite nyine ntabihuriye ibyo ntabihuriye no kuvuga ngo ibyo turavuga ibyo ntabihuriye tuba turavuga niba umubare w'abafana ari 70,000 niba ugomba kugurisha niba wabarengeje barekaramye ariko barekaramye ko babishyize ikibazo uburetse gatuma barekaramye oya eme manze mureke mbabwire Rayon Sports yishyuje amatike arenze umubare na makosa sa imibare uretse Ferwafa irabimenya na makosa sa makosa ni bibi cyangwa ni byiza na makosa oya rwose
Ariko bafashe ibintu byo kwafuka kosa yabaye ibyo byo twavuga ibimenye ivuga ko capacity ya stade ingana gutya kabaza kuba binje bya first come first served abaza kuba bahageze mbere ari baza kuba koko ari uwo mubare ni ufunga biza kurekeraho ni nako byagenze ko byagenze ko muri kubyageza ko byagenze byagenze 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 ko byagenze by
ngeze kuri stade mbona harakavuyo mbona kwinjira biraza kongora nisubirirayo nanga kundavuga nti hataza kugira risque nahagirira ariko ikibazo ntago yakibonaga kubara aho yari match twese tuzi ko umuntu wese azaba yakane uyu munsi rero ababishinzwe bari gufata inzego z'umutekano bagakora corridor ya security hano hose bibaho itaza gutuma hari risque nimwe yahabera kuko ari no mu muhanda by the way mutabizi rega no mu byanabere ku muryango baba ni gese cyane uri bawufungura tubize abantu kure turemera ngo ugufungwe nande ariko ugiye gufungurwa oya uri mu muryango wa bakwiye gufungurwa ahandi kuri utabere kuri main gate ari abenshi baca icyo rero ukuri security barazikora yakoze amakosa ariko agende yuko ferwafa nayo yikandagira ku myanzuro yikora byo kuko hari haje mu deba yo kutizerana no kugaragaza ko z'ikipe zibwa amakosa nayo kandi kuba kandi kuba hari cyo bita wenda nkigereranya n'inyurabwenge icyagaragaye umusaro wavuye muri ayo matiki uramutse ushyizemo inyurabwenge ikigaragarira buri wese bidasaba ubwenge nuko byari byo kuko bibwa yarasanzwe yibwa hakinjiramo abantu amakipe ntabona amafaranga umuntu umwe gurita icyo akinjira batatu njyewe iriya kampani icyo kintu rero nicyo cyabaye proved bizatuma ejo hazaza hashobora kuzabaho ibintu bizakosoka kurushaho haze platform nzima turemeranya ijana ku ijana ariko ntemeranya nawe nta kosa rikosozwa irindi ni ukuvuga ngo ku bwanjye Ferwafa niba Rayon Sports yari ifite impungenge sibyo yari gukuraho izo mpungenge bagakora inama n'iyo company bakavuga bati iyi stade sibyo ijyamo abantu ibihumbi birindwi sibyo kandi turi shuwa ko bari bugura amatike abo bantu bose so turagusaba guhara Rayon Sports amafaranga angana n'abantu kuko biragaragara stade iri full sibyo cyane rwose buri bujye munsi kuko ntago ijya munsi rwose ntibyashoboka sibyo iri full yinjira kuko tuvugisha ukuri amafaranga arenze yarengaho ashobora no guteza izo mpanuka nibyo bibazo ntabwo yahindura ubuzima bwa Rayon Sports sibyo nta manuka zaba ntago yahindura ubuzima kandi wabwira ko barabagiye muri ambulance ntabo twabonye bagiye babonye oya ngera ngende babonye Imana ishimwe ko bitabaye oya ntago byashe oya ntago Imana ishimwe byarabaye hajya ambulance ebyiri nta nubwo ari ambulance imwe ariko bataramu bo kwa Yesu nabo kwa Satani bigisenye nabo cyagiye bakubita abantu habantu bagiye muri ambulance ambulance zihora zigenda mu muhanda ariko se ibyo ngibyo bihuriye hehe no kuvuga ngo n'ubundi abantu bora bapfa no bage babica mu munsi kwa munsi bafata bose ariko ivuze ambulance ni bango yewe kwese ariko n'umuntu ujya gukubita urugi shyigikiye ko ari nibibazo bimweho byamubaho ntagariwe abandi barabimukubitisha we aba yaje kwa match ariko barimo abantu bakora nabi bakamutuma gukubita urugi wese we yabikoze karenzi yarabigusoza n'umugondo w'abafana ibyo bintu karenzi kasoza nemera no kuba ngoze ne habaye ikoze cyo gihe ku bwanje ngende avuga imyemerere yanjye hari uburyo kiriya kibazo cyagombaga gukemurwa gute rero cyagombaga gukemurwa ko iriya company ishyirirwa baba strict kuri iriya company sibyo iba aperi yarahawe koko munsi ya miliyoni 30 kandi twarabonaga stade yuzuye itikiyemo cyari bitanu cyaba ari ikibazo ariko bibara ni imibare ibarekera ibyo ni ibintu bibarika bakavuga bati twebwe ahasigaye hose ni abantu 400 bazaba huzuye ni bimwe gukuba bitanu VIP ni nayangaya biragaragara ko tikeze abazuzuye muzishyura n'amafaranga biragaragara nta muzayaduha ariko Ferwafa ikaguma kuri garidefu zayo z'ubuzima bw'abaturage ikavuga iti ntabwo turi bwemerere ko mwigurishiriza amatike kwirinda ntibituma ko ushobora no kwirinda ugakora amakosa arimo arambwira ati ibyo uvuga igihumbi ku ijana nibyo ndi umureyo bukuru wa cyogaho aracyareba amace aravuga ati bagurishije amatike arenze nibyo kwirinda ni bibi rero ni bibi icyo ni kibi kugurisha amatike arenze umubare ni ikibazo ubona muri context yo kugira ngo wenda Rayon yiba abantu bayo oya cyangwa ibyaza umusaruro ariko nabayo ntibigeze oya ntabwo kiste nta muryango ariko sari simibaza kuki nk'iyo wabaye nka Rayon Sports dira atazi icyo kibazo simbizi nanjye nuko wataje abantu bameze nk'abari ikibazo n'abantu abantu bameze nk'abari kuki aba abantu bazamo ntabwo baca urwo rugi kuki rutakibwa urwo rugi kandi bamubuze ibyo ngibyo simbizi ibyo twima turibaza ibyabaye icyo ni kikwereka yuko kesiyo si ibyo byo abantu tuvuga ikibazo ni kesiyo yino kampani ni ikintu cyo kuvuga ngo amakipe yari yamaze ifite ikibazo cyo kuba batarabibye ntabwo ari gukorana yaba batarabibye amakipe za Rayon Sports yaba batibaye amakipe bakaba amafaranga kwiye
ese ntabwo bari gukorana ntabwo yemera kuri no campaign twese twavuze ko yiba makipe ari nanjye ubivuze ntanga ningero ntabwo bese gato mukaba mudashaka solution solution n'agaruka kwikosa zibindi kikosa umuse bumva bari kwikosa umva icyo ngibyo tunenga abantu bamwe niturenga abandi abakoze makosa ngiye umuntu yari ikosa yabanje rero niyo mabi yo kwera yarenze no tujye tuyanenga ariko se ayo bayishinjaga yarakosotse aya ayo bashinjaga iyo campaign oya ni niyo njya kugira yasubiza yego cyangwa we niyo njya gukora indi match nako mbizi ko nibyo urayisamanura amatike oya umva ubaza umve keme nako ronja niyo njya gukora indi match bakongera bakiba tuzongera tubivuge ubu turi kuvuga ibyabaje none ko nibyo biheruka niyo njya gukora indi match ni batanga amafaranga tuzabivuga batanga isoko ibisoreje aretse nkasoza uko ni ndangara rege niyo wazanye debe y'ibyamatike nyine yu debe ni twayirangiza ko buri wese afite uko byumva cyo kubwange ubuzima bw'umuntu umwe busobanuye ibintu byose kuruta n'amafaranga nta muntu wahaguye ariko byarashobokaga abamasaranga n'umuntu ngo matikerenze umubare none sigira ngo ibindi biterwa n'iki iyo warengeje capacity stade n'abavuga ngo mutare kandi mutare byarabaye amatike stade kanuzuye oya ibutare byarabaye stade kanuzuye oya muri stade hinjemo abantu bahanye na capacity abatarimo bagumye hanze oya nabinje nabona gwa ahubwo vugira abantu baguze tike ntibarebe matoka baba batashye leje ari abantu binje baforushije babagumishije hano ni bakeya cyane barenga igihumbi reka ngo we umuntu uzaba reka tunenge company ya secretary yari ifite kwinjiza abantu bari gusaba ariko abantu igihumbi muri zuko babangana binje rimwe ntabwo siko batakurwa na kara corona bari kugamonyo kana umuntu wabibonye ntiduturi kuba kare umuntu wabibabwiye kandi wabitubwiye niwe batabonye mu muryango ntiduba tabibonye se igihumbi cyane rwose igihumbi ziko ari urusengero abanyenge bakurije na 50 reba ukuntu bavuze kare ka corona ka igihumbi bakuzura ndahirya hose bakuzura na VIP bakuzura na moja ya hizo ari byo stade abajya mu bibiri ubwo stade ijyamo bibiri niba ibigihumbi cyakuzura hose yasigaye oya stade ijyamo bibiri cyangwa bitatu umva wende makuru ga 10 tike zanuza za VIP uziko zose tagira no muri tike 500 uziko abantu uziko byagenze uziko abantu bici 5000 byabaye ngoma ko bya kwishara muri VIP kandi bishye 5 abahe barahari ngo umuntu winje muri bita wishye VIP winje muri bishye muri VIP bishye 5000 aka kanya reka oya baba aka kanya nakubwiye nje nakubwiye ngo ibutare ko abantu baciruje stade zari zawe ndewe ngo ikibazo kuki reka nacho reka tunenge aba bantu bashinzwe kwinjiriza izo security oya ufite ikibazo kuko dashaka kubivuga oya icyo nabo tubamenenge ikibazo tubanze tunenge n'uzo cyambere ikosa rya mbere ni umuntu urucuruza amatike arenze umubare w'abantu niba tuvuze hano hajya amahano 10 ukarenza ugace niba stakisi ijya amahano 20 none se yara abo bantu baraje bakubita abo bantu bari kwinjiza abavanaho barinjira oya umva nkubwiye nako rugero kuki bitaye umuryango munini umva ukuntu byagenze yo kwinjira ukuntu byagenze bari bavuze ngo uyu munsi uko abo ni wa gupima toni ntabwo wakwinjira muri stade abantu bashinzwe kwinjiza none se uremera ko abantu batabishaka umva hari umuntu uri desespere waguze tike ye hari umuntu uri desespere waguze tike ushaka kureba match abona ko bafungiye umuryango arapushinga ukina filimi arapushinga gutwara umugore none se reje arapushinga umuntu uri ku muryango ushinze roke ni wa buri roke ntabwo akwinjira muri stade man utarwo bishanyize mu nzira zisanzwe aho bari cyo nk'icyo washatse kwinjira abatarishye tike n'icyo mbaza abandi bababwiye ko badabuse abashinzwe imyinjirize bareba iki kugira ngo umuntu yinjire yo aba bareba tiki none siyo zarenze babwirwa n'iki ko barabimenya barabimenya kandi ibyo ni byo ariko rero ntabwo bababara karenze none siyo kiba sikana bambwire ibyo ngibyo dukuza ari kuvuga ari kuvuga ko byabaye abantu bakinjira abantu ntibabonye abantu bahagarara hirya hirya hariya iruhande rwa vestiaire kuko match yatangiye abantu batarajyamo hariyaho iruhande rwa vestiaire bivuze ngo stade yari gihari oya stade reka mbwire me nubwo nabura stade regionale hashobora kujyamo abantu 30 bibituricuritse byanashobora ko bajyamo ariko abo amateko yemeye ni 2000 kubera impamvu aba expert bahisemo kuvuga ngo rongo abantu ngo babonye abo bajya ntibahabura ariko nibo bemewe ndi kubona yananiranye kibazo cyo security muri security ngo turayinenze security nanenze Ferwafa ku mpamvu imwe ntabwo urwego nka Ferwafa rubaho rudafite amabwiriza n'amategeko rubaho rukorera kuri santima ngo haje icyemezo kireba ikipe y'abasirikare urumva ntabwo twabihindura n'ikipe y'abasirikare urumva ni ikipe y'abafana benshi ibi ntabwo twabihindura no turi kwitegura match tubikiremo dutukora iyi match si ya Rayon Sport ni match ya CAF CAF yagarariwe na Ferwafa mu Rwanda ni nayo isaba stade ni nayo ishinzwe ibintu byose bijyanye na protocol za match yandikira ntabwo yandikira rayo Ferwafa ishinzwe iriya match ntushobora kumbwira ngo nuko haje pressure ngo ndababwiye ngo biyishyurize ibyo ntawo biba ni amakosa stade yarengeje umubare iyo ni ihame twese twarabibonye
yararengeje stade abantu wenda ntibinjiye baguze iyo debate yireke icyo nashaka kuvuga nge ku mpande ku ruhande rw'abakenye n'abatoza n'abafana ntacyo mbanenga ibyo bakoze ku ruhande rwa komite bakoze ibyo bagomba gukora nibyo nubwo mu byukuri nge ku bwanje mbona atari ijana ku ijana mbona hari byari gukorwa birenze mbona abantu baragiye mu matsinda mbere yo kuyajyamo niba nabi mu kinyarwanda babyita gukosha ingo byutarabona umwana cyangwa kugurisha uruhu rwa rw'inyamaswa utarica mbona abantu baragiye mu gushaka kwerekana ko ekipe yamaze kwikarifia yamaze kujya mu matsinda na mbere yuko biba itaye dubwo yivugiye ko atari gukora atari kwangira Bengazi ko baza gukira atari gutera forfe kuko nk'umuntu yarebaga situation igihugu kirimo ariko nta bushobozi gutera kandi ari ubyivugira kandi uvuga ati simbyicuza uya rivugiye simbyicuza ariko rero reka ngere cyo forfe cyo ntago tuzi neza ko niyaza gufoya ntago tuzi neza ko niyo Rayon Sports yidesida Yesera magabyari gukunda amakuru mfite nuko ariko rero ubona ari hirya babagiye inama tumaranye oya tuvuge ko wenda banabikoze sawa oya yo kwanga umva wenda twe turaresista tuvuge ko dukina manje oya oya ariko tuvuge ko makuru avuga ko rwose nabo bagishije inama bandi banabije tuvuge wenda ko nandi inama bagishije ntabwo tubize neza ko iyo Rayon Sports yidekarara tafere kubyemera ntabwo tubize ariko Rayon Sports niyidekaraye niyidekaraye niyo yidekarara kafe kabyanga byari kugira ko igisebo cyari kuba uzikubye ari kubigisebo ariko oya nanjye simbishije ibaze yidekarara yidekarara kafika byanga kabwite oya turabyanze murabona situation zimeze gute statement yanjye ntago ndimo nshinja leta yatuko tatayifije ye ko bwanje ni jugement ni judgment y'umuntu sibyo kandi iyo ufashe icyemezo ugifata nk'umuyobozi at your own risk kuko Esmaeilia yateye appel impaga ititaye kuvuga ngo iri mu cyunamira mu runamira abantu barenga miliyoni bazize genocide yitera mpaga iyo ni judgment y'umuntu sibyo hari wari kukubwira ati jewe nubwo igihugu cyagize ibibazo ariko ndabona abakinnyi banyu bose bahari buzuye stade yanyu imeze neza umujyi turi bukiniremo nta kibazo wenda ntatera mpaga ibyo agatera mpaga ibyo ni ibindi icyo ni cyemezo umuntu afata kikamuhira cyane kimuhira ntibyamuhira rero se ntiyagiye mu matsinda ubwo nanone nkuko yabivuze nk'umugabo yafashe icyemezo nyine agomba no kugihagararaho nge rero ku bwanjye mbona harimo utuntu utudetaye mu byukuri utavuga ngo nitwo twatumye itajya mu matsinda ariko nanone ukavuga uti tubaye twaba twiza kurushaho wenda twashoboraga kwijyana mu matsinda ko niba abakinnyi bahaye sheke ya miliyoni eshatu twagura uti nimufate motivation nyanditse kuri kapiteni wanyu barayibazanira mbere ya match mu yibikuze buri muntu ajye mu kibuga ari motive abakinnyi bakabura amafaranga kugeza binjiye mu kibuga byarabaye bashatse adiriye baramubura kandi bemerewe sheke ya miliyoni eshatu bagomba kubona mbere ya match barinda bagera muri vestiaire abakinnyi sheke irabura byemerewe umuntu ikintu bashaka adiriye baramubura akura telefone abakinnyi bagera abakuru baravuga bati ok ikigaragara twemerewe buri mukinnyi miliyoni n'igice nubwo gi kubwanjye ari make aya nawe si ari make prime ya miliyoni n'igice ariya ni amateka bari batubwiye hano miliyoni enye nkumva ni amafaranga meza sibyo kuko ni amafaranga wanakura kuri stade uzajya mu matsinda uzabona amafaranga ushaka kubaka amateka hari ibintu uhumiriza ugakora sibyo so mu byukuri harimo ibintu byinshi byewe mbona bitabaye byiza ariko none nkavuga ni umuntu iyo yiga umuntu ari umushyashya hari ibyemezo nyine agomba gufata swat niko niyo kamere swat ni experience nyine yawe ndakuvuga uti ubutaha wenda azabikosora kuko urebye no kugera hano inzira yose hagiye habamo ibibazo guhera kuri match y'intare twanze kuyikina wibutare abakinnyi banze kujyayo ibintu biraho nyine ubona bisa naho nk'umufana urebera ku ruhande yavuga ati harimo ubushake buke cyangwa harimo kudaha agaciro ibintu
Nge rero ku bwanje nageze kuri match nkiriya ntago miliyoni 3 zari kuba ikibazo abakinyi bakanda bagera muri vestiaire batumvikana ku kintu nk'icyo bashwana bavuga bati baratusuzuguye baratubeshya gute nkande abandi bikabanywa ko babakaruma bagiye kwinjira muri match nkiriya y'amateka kandi uzineze ko amafaranga arahari urayabona kuri stade hari n'ubundi buryo bw'ishuri buyabone iryo gye mbona ari detaye wakwita ntoya ariko yashobora kugira ikigabanya hari n'ibindi nabonye mu by'ukuri giye ku bwanje mbona bitari byo sinumva ukuntu match nkiriya tujya kubona tukabona Rayon Sport ije mu gakwasteri gatoya abakinyi bahinnya amavi kuri match nkiriya ije guhindura amateka kukodesha bisi umunsi umwe ibihumbi 300 ndumva araka ushobora kuvuga ngo nakantu gato ariko mu by'ukuri urebye bisi iriya kipijemo kuri team arrivals ukabona kwa sterile yijemo iri mu rugo bisi n'umufana wa Rayo yahitanga nta namafaranga bisabye ukabona equipe ije mu gakwa steri abakinyi bahinnya amavi ubu bona hari agaciro bitahawe ni ikintu gitoya ni detaye ntoya ariko iyaba ari nkanjye ne gukodesha business nta kibazo ariko at least ubona ari ikintu cyari ngoma kuko uwagukubise ntago yaje muri kwa steri yes waje muri velvet ariko uwagutsinze wenda yagutsindiye ko nawe yaje muri bisi renzi iyo wajemo nibyo n'utudetaye kuvuga nkawe nyine yes nkanje utudetaye mbona tutagomba kwirengagizwa ku munsi nkuri ikindi cyakabiri ntabwo ku bwanje match nkiri wakorera rukare muri roji je ku bwanje sinumva ukuntu iminsi 2-3 y'amateka agiye guhinduka ujyana abantu kuninda aho bita mukarumuna ahantu urahanga kujya gukina dame n'amakarita ahantu urahanga mace simanga ariko niba wumva ari urwego rwo guteguriramo ikipe mace nk'iriye ubwo niba ufite ikibazo nge nta kibazo mfite ntabwo mpanga n'uretse nari nahanenge ariko iyo ni mace my friend twajyaga tubona Rayo yihandaga zigashaka hoteli abakinyi bakajyamo ntagushobora kumubwira ngo nese kare hariya niho hantu hari hakwiye nubwo ari kwa perezida wenda uri umuntu niba ari ubuntu simbizi cyangwa hishyurwa ariko uzi ubije Bugesera ku buryo uhazi neza ku buryo utakwibagirwa mu kare umuntu kahita kuninda amaninda abantu barayaga siko hitwa se kuninda siko hitwa ni wacu ndahazi numvaga ari mu kare umuntu bakuninda hitwa kuninda ubaze neza wahita ukushaka wahita mu kare umuntu wahita kuninda hose niko hita ni izina rya ni roji cyose ni butahaze ni roji none se ni hotel ni motel se yego ni roji cyukoma uko mpaze mbona ari ama roji jya ku bwanje kuri match nkiriya y'amateka nari gukora ibirenze ibyo sibyo ikipe nkaba nayijyana ahantu heza hiherereye swat hari ya Paris ibugesera cyangwa Marriott kubera iki se itajyayo yego rero yari match y'amateka igomba guhindura amateka ya Rayon Sport igomba kubaka izina kuri perezida n'abandi bafatanyije n'abakinnyi n'iki byose izo zose ni detaye zagombaga kwitabwaho kuri match nk'iri ariko marerezma ibyabaye ubwo wenda hari amasomo azavamo ubutaha bakaba babikora ariko giye ku bwanjye aya ntabwo ubushobozi bwabura kandi nabwo ubushobozi bwo gushyira ikipe muri hoteli iminsi ibiri ngo uramutse utabufite ubwo ntiwabushoboye no kwiyobora aha ubwo nibyo rero bya Rayon ikipe ya ikipe urajya mu matsinda ubona miliyoni 150 kuri sitade urabona miliyoni 50 ukambwira ngo wananiwe kwishyura iminsi ibiri ya hoteli nziza ishyiremo abakinnyi bajye gukina match nk'iri sinumva se amakipe ubutaha yacu
yumva icyo yabuze kugira ngo ajye mu matsinda oya biterwa n'ariko na urwego rw'ikipe bagiye gukina none kuko hari iri match Rayon Sports yarashobokaga kurusha butaha kurusha izindi ugiye kuvuga ngo apel yabaye muri hotel nziza byo nawe yabivuze ariko na subugambe ubwo utazi umupira reka nacyo ubwo umukino wa Hilal yajugunye wenda ari gutsindwa 10 yitajya muri iri hotel ari Hilal Benghazi yakomeje mu matsinda ya CAF Confederation Cup Rayon Sports ibwiza tegereza umwaka utaha hereye ku mukino se manini ngomba gukira muri weekend yitegura gukina ya Champions League cyangwa se Confederation Cup byose nuko byarangiye muri weekend ubwo na masomo yavuye muri uwo mukino muri iyo mukino yombi twagarutse no ku munsi ejo twagarutse kuri APR ku munsi ejo ariko habaye umukino wa championnat uje ikipe ya Kivu Sport n'ikipe ya Gohohiye ikipe ya president wa ligue twari twagarutseho mbere no mukino ikipe ya Kivu Sport yari yaratsinze umukino umwe wonyine yatsinze mu Kigali mbere gukina na Gohiye hanyuma hari yanishyize muzimanuka ariko ntiye yego wayishyizemo sinzi kora narayibaza nabuze ko ari gora na Etoile de l'Est okay ubwo rero ntabwo yamanuka yabuzwa n'ikize ari ukuze ikipe irakomeye ariko yakomeye Sekurja rugirimuza na gasogena we na umutoza wayo gatera umbwe ati byo ryo kumanuka bamanutse wanyu huya ubwo ari wo katurekera ikipe amacu ni mwiratsinda kandi nekereza kumenya nta bintu bari ntayo ni draw yenye bari bafite baba we nyamara ikipe no kuzirindimuka ariko se utwa kukura sundi yabajwe zimuri champions twagize muri cyovu eh twagize muri cyovu na dushyiramo amashusho cyovu uri kumutara yivugaho nge naho harabaye ubuvunzi bari nundi bivuga ko ba bandi habiye ho hanze nabashaka mu mashusho bategereje bari ewana bategereje barabaparitse gusa bavuga bati rwa rubanza yabarwaye rusoma kuko bavuga ati igihe bano bakoze ba PL bahamwa n'icyaha birabyaha cyo kugerageza bazakorana oya bazabihuza bagaragaze ko atari ukugerageza ko ahubwo byabaye bazahita barega irozane barashaka ibikombe bibiri biheruka barashaka ibikombe bibiri abo bayuva bafite iki ngiki tutihawe ubutabera iki gihe nta kindi twazabonera urukiko rwabo ruhamije ibintu abantu ko bagerageje rega niyo no kugerageza nago cyangwa ruhamije harimo ibyo hanga umunani nabwo arakantu kamwe konye nibyo bakuri baba bakagize ni kakantu kavuye mu kakarongo kamwe abayovu ndabakomeje barahari bari tayabuga bati no gufunga bafite ibimenyetso tukabigitamba tudutegereje gusa imyanzuro y'urubanza ko twe turi kuruca tubundi twereke harimo ntavuze wakinye muri Kiyovu y'Uburayi ni uzajyana dosiye rekareka ariko ruhamya ko ibyo byo ntibyagira n'ese ko baregwa attempt baregwa nanjye ryo mvuga nyine kereka bafite proof yuko haraho byabaye nanjye nime mwanga kugerageza gukugira kuko ni cyo bahana bashinja niba ari byo rero ibindi rero kereka bafite facts z'uko araho byabaye ukazana n'ibimenyetso niba warafashwe batarabikora kereka bigaragaye ko ari rura iramenyesha abantu ko maximum retail price uvuga zo na premium musi byagaragaye ko essence 2200 no kuri kwimana essence yazamutse iki 2200 inani na 22 kuzuka ahubwo wagira ngo bayihereyeho umunsi turaziparika cyaza se cyaza cyaza nuko biteza 2820 ni presque 2 kuri litre kanabaye turashize pinepic directeur général arabisinye deje amutipe arya yitwa de twatangiye tuvugana deje bintu birakomeye yitwa Jimmy nde Jimmy Manzi Jimmy Entre abantu za Colorado aux États-Unis d'Amérique tujye watujyanye watujyanye muri Kiyovu kabyo Kiyovu yatsize kimwe kubusa nyine nadushyira mu mashusho ya Colorado yateje polemique kimwe kubusa byo nta nkuru irimo match narayirebye yare equilibre Kiyovu wabonaga ifite ishyaka ubuyobozi bushya ubona buri hafi y'abakinnyi b'urwana n'uburyo match ya mbere bayitsinda which is good cyiza rwose bakomerezaho barahitsinda gorira irahanyanyaza iza kubona penalty adeshora arayirata match irangira ari kimwe zero so yariyo yari amanota meza kuri Kiyovu yariyo yariyo rwose umukinnyi yacenze jihad amukubita amaguru batanga penalty ariko hagati umukino ku class yaje kwinubira icyemezo Sam yari afashe Sam araza
aramubwira ngo shut up and sit down. Shut up and sit down. Amuha karto jaune. Umutoza aramubwira ngo urinde umbwira ngo shut up. Yaramubwiye sa mutamubeshye. Yarabimubwiye. Nose yamubeshyera n'abantu baraho hafi barabivuze. Ngo shut up and sit down. Tekereza no amuha jaune. Umutoza arasara sa amahita amuha rouge. Nyina basifuze bacu wagira ngo bafite mission. Aje kwiyenza ku muntu ko amuha rouge. Ibintu nk'uko umuntu aza kugira abutuke noneho abana ko agukubita icyakozamugana kwiyenza uko mu byo kuri umutoza wa Kiyovu na umwe mu batoza abantu bazi yo umutuzo pe ubona ari umutoza ucecetse utuje ariko uburyo Samu yamwegereye akamubwira amagambo n'abari kure twarabibonaga ko ashaka kuba amwagresheje umutoza rero arakara nyuma ya match umutoza yavuze ati umusifuzi ninde muntu wo gutinyuka kumbwira ngo shut up and sit down no kuri kwima nubwa mbere mbyumvise abasifuzi bo mu Rwanda ati nibo bantu bari rude n'umuntu nyine ufite umunabi sibyo ati biyemera bumva ko barenze imvura ati kandi cyari kimeze imvura yari imvura yaguye gatari bo basuka bahana ari nyinshi ejo ati kandi aho yose nanyuze mbona ari bo bari hasi bari buze kumwishyira muri kwa ahubwo barimo baramusabira ngo ibihano ariko navuze niba muhana ibihano ni bihano samu umutoza arabarenganye banyina basivuze bacu maze kugera ku rwego twese tugatubane ngewe yene bijya kunirebe match imwe ya basivuze ba uyu mutoza ni umuntu ubona nk'umuntu ushobora ko yandi twese ngo umuntu warezwe nyine umurebo ubona mu mutuzo mubona mu bintu byose washyizeho gato ijwi rye duko interview iri kuri he kuri 5 tugendanye ariko iri kuri fine minota 3 interview iri he iri kuri fine twarumiwe twifata ku muntu shut up Wirumba basi abatoza abasezo bacu. Na sitting down none se aramutegeka none na position atoza. Ndi wo kumbwira ngo ziba. Shut up. Ziba. Unimicazwe. Nibyo nicyo kinyarwanda. Ziba unicazwe. Ezo ari cyarabona umutoza mukuru ko yashatse ati aticara. Very happy with the result. It's a big win and there is additional value to our win because of the quality of Gorilla. We knew before the game that they are a very tough team. We knew that they are not going to give up. The weather conditions make the game even more difficult. We came to this game with a lot of problems as a team. And the fact that we won the game, it doesn't change that we have problems and we have to manage and compete while we have 1,000 problems before the game. So I think we can use it as a medicine to keep going until the next game. It was not between me and the fourth official, it was between me and the official, the referee. You know, unfortunately, in this country, I have seen the most arrogant, incompetent, and rude referees in Africa. I have been in Africa since 2018, but in here they think they are gods. What gives him the right to come and tell me to shut up? That brought my reaction that he gave me the red card. Rumba ati batekereza nka hari arutumana duto. Ninde muno mu biranze yo kumbwira. Nizere ko wa mama nangiye kumwita umukecuru no kumpitana bakuriye aza gufatira ibyemezo sama. Ariko se rika. None uko urumva ibyo bintu bitababaje. Kibazo ne jambo vuze ngo urenge ngo. Oya urumva tari ngo kumwita. Koko. I'm very happy with the result. It's a big deal. Niba ratutse umutoza. Oya kibazo ni uko n'abasifuzi nabo ntabwo. Oya abasifuzi bamaze kugira ngo byo bwo ujya kwa gisuzuguro ntatiri cyo yambara bamaze kubona ko nta bossi bagira nta gitsure bashyirwaho nta muntu bahana basa nkaho baruta barabasaza ba Baroni n'abarabadepatimenti ba mbere basamwe barwe wa mbere niwe wa mbere bikamuburenganzira bwo gukora ibyo ashaka rekareka nakafu yicaye kuramo bari bita abasine bose yirukanye harimo na mukansanga sare yaberetse umuryango agaruka kwirukana ko muteri ko yabwiye ku gikombe cy'Afrika bitari urwego rwabo ukwemeza mbese yaze kubona papa Kasama Janice Kazwe abantu haba Magwete Ndiaye n'abandi bose Magwete yambabaje na mufana ko munya Senegal batari mu gikombe cy'Afrika na gashya ni igitangaza sha Kiyovu rero nibakomerezaho nubwo bitameze neza umutoza wungirije wagomba gutoza iyi match itaha y'amagaju yahise afata bisi ninjoro arigendera umutoza wungirije witwa Zungu Hassan
umutoza wungirije wa Kiyovu ngo Kiyovu yahembye abakinnyi gusa ntiyahemba abatoza kuva ageze mu Rwanda nta mushaharazi avuga ati mbere ya match abakinnyi numva sahubwo bahembye urumva bari bahe promesse bati bari banababwiye buryo nyuma ya match ahubwo yagorira ariko urumva babikoze mbere ariko abatoza nabo urumva swing umutoza suvuga noye Félicitations rwose ahubwo n'usura tap ku ntsinzi ya mbere kipe igiye muri association rwose abafana bari bari guselebura ko nabibonye ze general arakibyimba abasifuzi abasifuzi bari kumukubita abafana barabibagiza Juvenal vuba cyane ariko si nonese skeste ukibagira ngiye nago niteze ko bana bibagize Juvenal uyu mwaka niteze ko nacyo bizasigoringa uyu mwaka objectif aha objectif si ukwibagiza abantu Juvenal kuki se wumva kuzasigoringa objectif ni ukubashyira hamwe izasigoringa ahubwo iyi kipe ndi kwibonamo Juvenal Juvenal na we ndi kwibonamo ifite abagabo kandi bashobora oya kare n'ubundi nararimo kuki umuntu wese ubundi ku Juvenal amugari kuca vama kuko kibivuga ngo nawe tumubonamo muri wese umuyovu wese umuyovu nawe ni umuyovu arimo naga nta kuvuye mu buyobozi isagenze arimo yarahagaritse hoteli bakoreragamo lokale akaba ariko cyo ni ikibazo arimo yarabatekereza azakora we nawe muvuzemo muri Kiyovu nk'umuyovu nawe muvuzemo yivuna babibazi bose aha voilà nawe rero nk'iracyo tumubonamo naga ari umuyobozi naga arimo nk'umuyobozi n'umuyobozi wa company generating amafaranga iri kugenera yose ngombwa ikipe ashaka n'ibindi bikorwa ikipe nango company kuri ibintu amafaranga nishaka ibintu ibintu byari umunane umuhavuyemo kimwe asigaye birindwe cyovuwe nditwe nk'igikombe cy'amahoro wabyitira general cyangwa wabyitira uya bayovu bose oya turavuga wowe wabibazanye none kuko uwo president w'association ni kugira cya general ariko na support yabo ugomba kuyiha iyo credit none se bigeze kuri Rayon Sports ko byitwa retired uyu ntago tubyemera ibyo ni wowe bimwita ubyitira retard mu kipe twaya ariko ni president w'ikipe oya n'abareyo bafitemo urane mpamvu bari banaje no muri stade ari nabenshi abareyo bose of course ni ikipe yabo bigira muri ariko zitukwamo nkuru hari uwo byitirirwa hari uwo bihagarariye ariko niyo byapfuye hari uwo bibazwa ntihagire uvuga ngo narahejwe cyangwa narahejwe barahari oya uyu munsi ikintu kiza muri Kiyovu mureke kizitirwe general cyaba cyiza cyaba kibi ngewe reka mu general félicitations ngese cyaka mbere cyo ngicyo rero atatu ya mbere wayabonye ubuse ko Theodore yabaye muri Kiyovu uyu munsi wavuga ngo nawe arahari arabibazwa ubuse uyu munsi wavuga ngo kaburimbo ko yewe Kiyovu ngo bari babiri ariko gende ndibaza ko ari imvura bazaza kandi ikipe yari imaze iminsi itanatsinda nibatsinda bazaza niko kazi ka Bahemedi babamubirize baze ikipe bayibyimbe bakomeze bahatanira igikombe nkuko cyari bimeze kare uri kubivuga ukwiye ku mutima none se okay cyangwa uravuga ibyo utekereza ni kufite impungenge se ntabwo bizeye oya mvuko n'umemeze ibyo ntekereza bavuze ngo tubye tuvugisha realite gukuri epa urabona nta bushobozi bafite oya kiste y'ubushobozi ini transition iri force kuko yabaye muri championnat hagati uko byari nako nibyo ngiye kuvuga nawe n'indimvugo yarabwe kwiye ku mutima agenda reka dusoze twagiye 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 n'iyo umuntu yivuze urayumva no mumva twagiye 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 ngewe n'umuntu w'umugabo cyane aramwe tuzabona nejo tuzabona nejo jini ya muhire muri fantastic mbambe muri marakana sorry mbambe ubona yise fantastic marakana toza kureba match ya Manchester abantu baza bashaka match turarebira match ya Manchester ni ya Arsenal gusa None se match ni urayishira na Napoli ariko ni tugiye turareba Manchester surayishire Manchester United iraje kuri kaka ndigato oya twa turi inyuma eh muri yakorwa ngo kwitoza ngo nze nimba ruko bimeze oya twa turi inyuma hage Manchester bafaranga benshi oya aya aya Manchester bari ushira hari ni nibo benshi Arsenal narance imbere Galatasaray na Man City twashire ntacyo turabyemeye ariko Arsenal ni rushamane y'abafana oya biki uze kwitora uze kubaza nono kandi na registre Arsenal cyeka ni yo registre okay ni de kare nazo cyo turangira abantu hano bamane barebe ni bide kare nacyo uzaho barebe ntago bahabuzanye none ese plus 250 ko bese aya bese aya hishira wewe nago uri buhaze reka tuvuge twige tuhaza karenze nago uri buhaze oya nago uri buhaze jewe nimugoroba nago uri buhaze rero reka twarebe abantu barebe amacha ni gikondo haramerezi ya kabiri ni karibu umutoza wa pe nago yirukanwe amagambo ndabona hari abantu barimo babitubaza